Reka tuze gusaba umushumba Ezekiel atambuka hano imbere ashima Imana kuba duhaye umwanya mwiza kugira ngo tubashe gukora uyu muhango tugiye kwinjira. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru neema yako ambayo imekuwa nasi asubuhi ya leo. Asante kwa wingi wa rehema ambazo umezifanya kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ya kazi zote ambazo umezifanya. Leo tunasalia chini ya mikono yako ili tuweze kusikiliza lile utakalolisema juu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu ya harusi ya leo ya vijana wetu ambao tunasherekea. Neema yako na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani
ili tupate ondoleo la dhambi. Asante Bwana Yesu kwa sababu tambatana nasi. Asante kwa kazi zote zitakapopitika hapa. Nyimbo za sifa, neno la Mungu. Kila jambo lolote litakapopitika hapa liwe limebarikiwa nawe Mwenyezi Mungu. Asante kwa sababu wale wote wameketi ili waweze kulisikiliza neno lako, waweze kubarikiwa kiroho. Tunakuja kinyume na mapenzi ya giza. Tunazifunga nguvu zote za giza. Nguvu za mapepo na nguvu za anga na nguvu za kuzimu. Zote tunaziweka kwenye kuzimu ili zisiwe nafasi ya kuweza kuingia katika kongamano hili. Achilie neno lako liweze kudumu na lizame ndani yetu kama nanga. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu ili aweze kuambatana nasi mpaka tamati. Asante kwa sababu yote utayatenda, ikupitia jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Reka tazame na miganza za tubishimo byose kugwa uyu munsi. Mari shimo cyane. Dushimye Imana kugwa uyu munsi mwiza yatwemereye kuza twese kuza ngo twasikuriye mu biro by'abana bacu. Uyu ni umugambi w'Imana, ni umugambi ukomeye cyane. Kandi icyo gihe twagize umugisha mwinshi cyane, reka mbivuge gutya muri kino gihugu. Twagiye dukora amakwe menshi cyane, n'ukuri ni umugisha Imana yabashe kutwereka. Iyo mpamvu tugomba kuza tubyishimira buri gihe iyo tubashe kubigeramo. Reka twakirane twebwe twese. Tutagira ngo tujye gutwara umwanya munini cyane. Baze niba hariho ushobora kuba umuntu utarimo kumva ururimi ndimo gukoresha, bazaba katubwira kugira ngo ibirori twese tubisangire. Aha. Wikiswahili ushobora kuza kuza tugafatikanya. Umwe mu bashumba nanone reka ntuvereze kera ze tugafatikanye. Reka twakirane twebwe twese. Kwa jumla kuko nari bivuze turashaka kubikora twihuse, kama nilivyosema tutakuwa na haraka, kuko hano turasa nk'abari ku musozi kugira ngo tubashe gucungura umwanya kwa sababu ya mahali tupo kwa ajili ya kukomboa wakati. Twari tumaze gushima Imana yuko yabashe kutwemerera uyu munsi mwiza tukaza guterana bangana gutya. Tunashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kama watu kama hawa kubw'ibirori bya Espoir na Shuti, kwa sababu ya Rusi Espoir na Shuti, kuko twari tubivuze ni amasezerano Imana yari yarabavuze kuva batarabaho. Ni ahadi Mungu alizoziweka mbele hawa japo nisa menshi atandukanye, ariko ikigenzi ni uko twese dukomoka kuri Kristo Yesu. Turabavandimwe bo muri Kristo Yesu. Ahari nintavuga ngo uvuye muri iritorero, babumbiye mwese mu itorero rimwe rya Kristo Yesu. Mwumve ko mu by'ukuri turi kumutana. Reka nanone kandi mbasabe dukome mu mashi menshi cyane. Reka nongere kandi niyegereze abaje bari mu ruhande rw'umukwe wacu Espoir. Acha niweze kuwakaribisha wale wamesimama pamoja na kijana wetu Espoir. Abantu bose bari muri urwo ruhande bumve ko mu by'ukuri tubaki. Wale wamesimama kwa ngambo ya Espoir, msikie kama tumewakaribisha. Imana yo mwijuru yababe yashishije mukagera hano. Mungu wa mbinguni amewezesha mukafika hapa, tunasemba karibu. Nanone kandi twongere twakira baje mu ruhande rw'uyu mwana wacu Shuti. Acha tuweze kukaribisha wale wamekuja kwa nafasi ya Shuti. Aba bose mwabashe kugera hano, Imana yo mwijuri bampere umugisha. Ni wote ambao Mungu amewawezesha, Mungu awabariki. Muri izo mpande kumbivuze muri ubwo buryo, reka mbasabe twese tukongereza Imana amashi menshi cyane. Kwa niaba ya wote tuweze kupinga makofi mazuri kwa niaba yenu nyinyi wote. Ntaragera ku bashitsi bakuru bacu kabla sija wakaribisha wageni maalum. Nanone kandi reka nongere nakire ababyeyi babana bacu. Acha niweze kuwatambua wazazi wa watoto wetu. Mubyukuri twese turababyeyi, kweli sisi wote ni wazazi, ariko kuba uyu munsi duhagaze hano hari ababyeyi babashe kwibaruka abantu bana, lakini kuna wale ambao wamejifungua watoto hawa. Rekaze gusaba abo babyeyi bahaguruke. Acha ni wase wazazi wa watoto waweze kandi bose bahaguruke mu muri ruhande n'uru ruhande. Nafasi hii waweze wa Espoir wa Shuti waweze kuinuka mara moja. Amen. Amen.
Imana ishimwe ku bwa babavyeyi. Mungu wasifiwe kwa niaba yenu nyinyi wote. Nibo babashe kuturerera aba bana bacu bafite hano. Hawo ndio wafanya malezi bora kwa ajili ya vijana na msichana. Kandi mu burezi haba harimo indangagaciro nyinshi ababyeyi bagenda batanga. Kweli katika malezi kuna kazi nyingi ambayo mumefanya. Muri bimwe mwagiyemo bahanura nibyo byibingi bibyishimo turimo kuri uyu munsi. Kwa maswali ya mama kwa malezi bora ndio tinasababisha kuwa hapa mahali hapa. Rero mu byukuri kuba mwarabashe kubikora mukarera neza. Sababu mumewalea vizuri. Tumishimiye Imana cyane. Tunashukuru Mungu sana. Kandi namwe turabashimiye cyane. Hata nyinyi nasi tunawasema asante. Reka sabe twese tubongera amashimwe tuko mubashimwe cyane. Kwa mazuri kwa ajili ya wazazi hawa. Byumwe hariko uyu musaza pastor se wa Espoir. Kirasime mzee baba wa Espoir. Ndavuga ababyeyi bombi. Namasema wazazi wote wawili mama na baba. Nibo babashe gutera intambwe ndende cyane. Bapiga hatua kubwa sana. Kuko bavuye muri Amerika. Umetoka Marekani. Urumva ko nibabihaye agaciro kanini cyane. Ninaona hii mumeiweka kwa manani. Suko bari babuza abandi hari bo bahagararira abakandi bukwe bukagenda neza cyane. Sikusema kulikuwa kuna kosa wele wanaweza kuwawakilisha. Ariko kubwo guhesha Imana icyubahiro lakini kwa ajili ya heshima za Mungu ngo bagomba kuza hano aona ni heri kuwa mahali hapa bakabasha kubana hamwe n'abana babo tuweze kwambatana na watoto wote rero mu byukuri Imana yabibashishije bali Mungu ambaye amewazesha ni habwe icyubahiro Mungu wabarikiwe sana turabakiriye rwose tunashare tunawapokea nyinyi wote na muweze kuketi isubire mu byicaro byanyu asante turi kumwe n'abashumba tuko pamoja na wachungaji nubwo twagiye tubakira muri bwa buryo bw'amatorero ariko nanone kandi ni ngombwa ko tugomba kubakira mu buryo bw'umwihariko acha tuweze kuwakaribisha kirasmi iyo tuyoboye izi gahunda ariko biza kwemezwa cyane n'abashumba wakati kazi hii ni yenu nyinyi wachungaji rekanze gusaba abashumba bose bari muri iki cyicaro wachungaji wote wakiwa hapa kwa kongamano hili nyinyi wote bahaguruke gira tubaki uweze kuinuka kuwatambua katika mkutano huu abashumba bose ababa bicaye hefa hangaha wakiwa hapa kwa nafasi ya bibi harusi kwa bwana harusi mweze kuinuka nyinyi kugira ngo muhaguruke mu byukuri turabanezerewe cyane kwa kweli tunafurahi kwa niaba yenu kuba mwaje kuvuga ngo baje dufatikanye iki gikorwa ili muje tuweze kuambatana kwa kazi hii kugira ngo muze guhesha abana bacu umugisha ili tuweze kubariki watoto wetu siku ya leo kuko ijambo ry'Imana ribitubwira kama vile Biblia inasema ngo ubukwe bwubahwe n'abantu bose inasema kwamba harusi na yeshimiwe na watu wote n'ubundi ari naryo jambo duhagarariraho kuko tutaga gusoma simamia wakati tunataka yo ni ijambo ryanditswe mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 13 n'umurongo wa 4 Waebrania 13 mstari wa 4 na agaciro kanini cyane uyu mwanditsi yaravuze hejuru y'ubukwe isama ni kubwa mwandishi alisema juu ya harusi kandi ibi biragaragazwa n'uburyo ki ubu bwitabire bumeze na inazirisha jinsi mumeitika mwito huu rero bashumba asante wachungaje imana yo mwijuru abemereye mukagera hano Mungu ambaye amewasaidia mukawa hapa turabakiriye n'Imana yo mwijuru ibaduhera umugisha karibisha na Mungu amigona babari ndasaba abakristo mwese mukome mu mashi mwakira abashumba bacu washirika wote acha tuwape makofi mazuri wachungaje nanone kandi kwa hiyo tena kuko twari tubize ngo nabashumba sababu tumesema ni wachungaje muri bose ntabwo reka tarabahagurutse mpagurutse abana babambariye kabila sija wasimamisha niweze kusimamisha wale wamekuja kwa niaba ya bibi rais twari tumivuze ngo ubukwe bwubahwe na bose murabona ko babyambariye neza naona jinsi wamevalia siku ya leo vizuri reka tubasabe bose bahaguruke bo mu ruhande rwo acha tubase kwa niaba ya bibi harusi na niaba ya bwana harusi wote wasimame mara moja abasore bacu n'abana bacu bakobwa vijana wetu wasichana na wavulana waweze kuinuka mu byukuri turabona mwambaye neza cyane kwa kweli tumeona mumezingatiye mambo haya vizuri iyo mwabashe guhesha agaciro ubukwe kwa sababu harusi ya leo mumeyipa sama ni kubwa ababyeyi babicaye hano nabo baza babinezerewe hata wazazi wanapoketi wanafurahia kubwibyo rero reka dukome mu mashimeshi cyane tubashimira kwa tuweze kuwapongeza kwa makofi mazuri kwa kazi mulifanya rwose mwabihaya agaciro asante kwa sababu mumeyipa kazi kubwa imana yo mwijuru ibaduhera umugisha Mungu awabariki reka tubase reka tuze kubasaba bahaguruka acha ni wasi na wainuke pare na marene
Acha wainuke. Mwagize neza namwe. Nanye mumefanya vizuri. Imana yo mwijuri baduhere. Mungu wa mbinguni nawabariki. Reka tubasabe mwicari. Acha ni wasimuketi. Ndetse nuwarushinzwe kumenya amasaha na gahunda zose. Protocol ilikuwa nahusika na saa na wakati wowote. Reka nawe uhaguruke papa tugushimire. Acha naye tumusee aweze kusimama. Imana yo mwijuri. Mungu wa mbinguni akubariki ndugu. Hanyuma rero twebwe twese tugiye kwakira aba bashitsi bakuru. Basi sisi wote tunataka kuwapokea wageni wetu maalum. Hawa ndio babashe gusezerana. Hawa ndio wameahidiana. Ndio bateguye uyu munsi. Ndio wameandaa siku ya leo. Ndio batumenyesheje. Ndio wametupa matangazo haya. Natwe twabitabye. Nasi tumeitika mwito. Rero reka tubasabe bahaguruke. Kwa hiyo acha tuwasii nao wainuke katika mtaa. Haguruke mwembi charimwe gose. Nyinyi wote muinuke mara moja. Makofi mazuri tafadhali. Amashimeshi rwose, amashimeshi rwose. Imana yo mwijuri yabanye namwe muri imyiteguro. Mungu ambaye amekuwa nanye katika ratiba hizi zote. Kandi mukaba mwarazirikanye isezerano mwasezeranye. Namwe mwazingatia ahadi ambayo mumeahidiana. Twebwe uyu munsi gutwaje kuba ari nk'abahamya. Sisi ni mashuhuda. Naho ubundi isezerano mwari kuzumusi mwa bashobora. Lakini ahadi ni yenu nyenye wawili binafsi. Uyu munsi rero kuba Imana yawo basohoreye. Kwa sababu Mungu amezirisha siku hii. Turaishimiye. Kweli tunasema asante kwa kazi Mungu alizofanya. Kandi namwe turabashimiye mu mukuru kwa wabashimiye. Nanyi vile vile tunashukuru kwa kazi mumeifanya. Reka twongere amashimeshi kandi cyane. Makofi mazuri kwenu kazi mumeifanya. Tubasaba kandi bakicari. Basi munaweza mukaketi. Tugiye kuja mu mwanya wo kudakumva amasezerano yawe. Basi tunataka kuingia wakati. Ntabwo turi butinde. Tutapata muda mwingi. Ariko turaza gusaba ya timu y'abaririmbyi ile wale wanakwaya ya timu y'abaririmbyi ile timu ya waimbaji baze batambuke hano imbere wapite hapa mbele hanyuma amakorari araza kuririmba nyuma basi wanakwaya watakuja kuchukua nafasi nyuma korari ya Zion kwaya ya kanisa la Zion korari ya Release kwaya kanisa la Leris turaza kubaheza umwanya nyuma w'ijambo mtakuja kuchukua nafasi baadaye ariko muza kuturirimbisha indirimbo twese duhuriyeho lakini mtakuja kutupa masquaya nusezeranya nawe ayitegura ile reverend aweze nayo kujiandaa ikatusabe babaririmbyi wale waimbaji wanaweza kupita mara moja mbele Olivier na bagenzi be bose ndogo Olivier na wale wameambatana naye. Ariko iyi ni indirimbo yacu twese. Lakini ni nyimbo yetu sisi wote. Baraza kuturirimbisha indirimbo yacu twese. Watu waweze kusimama muweze kutusaidia. Nimuhaguruke turirimbe mu kagira Imana ngo twishimire ibirori by'abana bacu. Nubwo washushe ariko mu byihangane. Yala kuna jota lakini muwe wavumilivu kabisa tuwapatane. Mu byihangane rwose muhaguruke twishimire ibirori by'abana bacu. Yes. Bwana sukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora umukozi umuhanga umukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka Shaka, Yesu arakora. Numukozi we.
Shout the area and Kazingahi. You can break up each other. Amen. Amen. Wound the book way. Bugirwana no go panga chan. Nilazima, one of the Kugirango cameramen, a fataneza. Ili camera io, it was a Kutuka Vizuri. Umuagariki, I mean, Kuduanki, not Tankinga. Nimrank is a menku. Musamuzina me pass. Kiongozi wa ibada tatupaka madaki kangapi. Sindiyo vijana. Sini kweli. Bapange, bapange, uko wabitekiri. Nini tulangiza tugenda hari ya kumupango, tugaruka hano kumupango. Kapapa nawe. Hapa kwa mpango na hapa mwagwa. Kapapa nawe pangiri ya hili. Na wengine watasimama huku. Hava tutupanga. Ili tuweze ku... Ama ni aje. Sinivu. Hallelujah! Hallelujah! Gawu gawu churanga wa churanga. Churanga fafu. Hallelujah. Baba sore bagi. Uriha. Muzamu kumangere musibiri nyuma. Hallelujah! Hallelujah! Oh,
amashimeshi cyane kugabaririmbyi imani baba mugisha rwose mungu babareke kabisa biranejeje kuba turi mu birori bya espoir inafurahisha kuba katika harusi ya espoir nashuti abana bacu b'abakristo twareze nashuti watoto wetu ambao tumewelea katika ukristo kandi ni ukuri na abakristo kweli ni wakristo imani ishimwe cyane mungu asifiwe sana reka dusabe Reverend Joseph Mutangana acha ni muse Reverend Joseph tambuka imbere asengere apite mbele aweze kuomba ijambo ry'Imana tugiye kwakira ili tuweze kupokea neno la Mungu Baba mtakatifu amen tunaendelea kuwa mbele zako kwa sababu ya harusi hii ambao wewe mwenyewe umetamka na ukabariki wale wote watakaofanya harusi Kwa hiyo Mungu mtakatifu tunaomba kila yote ambaye yuko hapa aweze kubarikiwa. Mnenaji ambaye ni mchungaji afanya kazi hii ya kuunganisha ndoa hii uweze kumbariki. Amen. Kupitia neno lako. Sisi wote ambao tunaketi tuweze kunyenyekea mbele zako ili tusikie neno lako linachotuambia kuhusu ndoa. Uwe nasi kuanzia sasa mpaka tamati wa sherehe hii. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Reka twakire umushumba uze gusinzira. Tumukaribishe mchungaji. Kwa mama shemeshi cyane. Mchungaji akiingia jukwani. Amen. Amen. Numukozi umuhanga Yesu arakora. Amen. Hiyo ninamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamshukuru Mungu nimeomba kutumia lugha moja kwa ajili ya kukomboa muda. Kwa sababu labda tukiendelea kutafsiri huyo muda ungetumiwa na mtu mmoja tutakuja ni kama tumezidisha mara mbili. Lakini tukifanya na huyu mmoja labda tutajaribu. Tutashukuru Mungu kwanza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Vile Mungu ametuneemesha kuonekana mbele za uso wake. Kwa sababu ninajua ya kwamba si jambo la kawaida. Hata kama tumesherekea ama tumekuwa kwa maharusi ambayo labda ni mengi sana. Lakini kwa hii si ni mara ya kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la kawaida. Tunamfurahia Mungu na tunamshukuru sana kwa ajili ya mema hayo ambayo ameyafanya. Nitashukuru Mungu tena kabla labda ya kusoma neno la Mungu kwa ninyi nyote ambao mmeonekana hapa kwa siku ya leo. Mnajua ya kwamba furaha ya harusi ni kupata watu. Kwa sababu ukiwa hata na furaha, ukiwa mwenyewe hutajua kusherekea. Na huwezi kujishangilia mwenyewe. Lazima ukue na mtu mwingine ambaye atashangilia. Kwa sababu na yeye amefurahia mema ambayo Mungu amefanya. Kwa hiyo, ninashukuru kwa ajili yenu nyote, wale wote ambao wamekuja, kwa pande zote kijana na msichana, na ninashukuru Mungu kwa ajili yenu. Wachungaji pia tunawaenzi na kuheshimu kwa sababu huduma hii ni yenu. Kwa kweli, tunashukuru vile mmekuja mkiwa wengi. Harusi hii ni ya watoto wa wachungaji. Na lazima wachungaji waweze kuwaunga mkono wachungaji wenzao. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana. Hivi mmemheshimisha mchungaji na wachungaji pia wengine. Na nikiendelea pia kama nilivyosema, mchungaji yako na siku kama ngapi hapa lakini mimi sijabahatika kuonana na yeye. Ndiyo maana ninashukuru sana kwa ajili yenu. Na ninakumbuka siku nyingi sana
ambazo tulikuwa tukisikia habari zenu za vile mulipitia kwa wakati mugumu kimaisha. Lakini Mungu asifiwe, vile hali yenu ni nzuri. Ninashukuru Mungu kwa sababu hakupenda kuwapeleka bila kwanza kuona harusi ya watoto wenu hawa. Na kwa hiyo safari yote mmefanya, tunamshukuru Mungu. Mungu asifiwe sana. Na tunawashukuru watoto wetu pia vile wamejichukulia vizuri kama alivyosema mchungaji. Kwa kweli ukiongea na wao utajua kwa kweli ni Wakristo. Ukiongea na watoto, hata watu wakubwa, mkiongea tu utajua huyu mtu anazingatia ama amefunzwa lakini hajazingatia. Amen. Tunashukuru sasa vile mmejichukulia vizuri. Mungu awabariki sana. Tayari wameomba. Tutakuja kusoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro. Nitaomba ndugu aweze kunisaidia, si kuweza kuja pamoja na hii kitabu na kitabu ingine sababu sina mahali labda ya kuwekelea, lakini ako na kipaza sauti hapo. Atatusomea katika Biblia ya Kiswahili. Waraka wa kwanza wa Petro. Mulango wake ni watatu na haya ya kwanza na ya pili. Kisha utaruka usome haya ya saba. Na tutaendelea. Tusome katika jina la Bwana. Waraka wa Petro wa kwanza. Haya ya tatu mstari wa kwanza na wa pili. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kusudi ikiwa wako wasiloliamini neno, wavutwe kwa mwenendo na wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hofu. Amen. Mstari wa saba. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kama kaeni na wake zenu kwa hekima na kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuliwe. Amen. Ni mnaona hapa kuna upepo ulikuwa ikipindua wakati akisoma, hata kama hajafuatisha vizuri kama vile ungefikiria, lakini najua na wewe uko na kitabu chako, na kama una kitabu umenote mahali utakuja kusoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na amubariki ndugu ambaye ametusaidia kusoma. Leo kama vile mnajua nyinyi nyote, ni siku kuu ya wapendwa ambao hawa watoto wamekaa mbele yetu ama wameketi hapa mbele zetu. Ni siku kuu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yao. Na ninajua ya kwamba siku kuu ni nyingi katika maisha ya wanadamu. Lakini siku ya leo ni siku ya upekee. Sitaki kuzungumuza kwa maneno mengine ama kwa siku zingine ambazo mtu huwa anasherekea. Amen. Lakini kwa maisha ya mwanadamu, siku kama hii ya leo ni siku ambayo si ya kawaida kwa maisha yake. Kwa sababu hata kama mipango yote inatoka kwa Mungu, na mpango huu pia unatoka kwa Mungu. Watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba labda ni wazazi ambao wamepanga ndoa ama harusi ya watoto. Na wengine wanafikiria ya kwamba watoto peke yao wameonana mara moja wakapendana, na hao sasa ndio wameandaa. Lakini mwandamizi mkubwa ambao ameandaa harusi hii ni Mungu mwenyewe. Ninawaambia kwanza ya kwamba tutachukua muda mfupi sana kwa ajili ya kukomboa muda kama kawaida. Lakini sio kusema ya kwamba hatujawafunza. Tumekaa na wao muda wa kutosha. Wameandika mambo ya kutosha. Haya yote ambayo tunayasema, wao tumeongea na wao na mengine kwanza. Na kwa kweli ninajua ya kwamba sina deni kuhusu kuwafunza hawa watoto. Wamefunzwa ya kutosha. Siku ya leo ni kama tu ni kutoa ushuhuda. Nyinyi nyote mjue kwamba wamefunzwa, na muweze kusikia vile watakuja kula kiapo hapa mbele za Mungu ama nadhiri zao. Sasa nikisema ya kwamba Mungu ndiye mwandamizi wa harusi ama ndoa wa familia, na lazima Mungu ndiye atoe mwelekeo wa maisha ya ndoa.
Wazazi ni kweli ni ma-advisors. Wanaweza kutushauri. Serikali inaweza kutushauri. Wapendwa na wandugu wanaweza kutushauri. Lakini kwa sababu Mungu ndiye amemuumba mtu, lazima mwelekeo utokane kwa Mungu. Hallelujah. Niliwaelezea ya kwamba wapendwa hawa wawili wote, sisi kama kanisa, sisi hatujaumba mtu. Ndiyo maana hatuwezi kujua yote ya paswavyo. Ni vile tunasoma katika neno la Mungu, tunajua Mungu anataka nini kwa mwanadamu. Na tunajua Mungu anataka nini kwa ndoa zetu ama kwa familia zetu. Mambo mengine yote ambayo hayatokani na Mungu, mamoja anaweza kukuelekeza vizuri kwa sababu wamefunuliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini wengine wanaweza kukuadvise vibaya. Kwa sababu labda wamoja watasikia wivu vile nyumba yenu inaendelea vizuri. Munanifuata vizuri Espoir pamoja na Aline. Kwa sababu hawa wote ni mashahidi, lakini wanaoelekezwa sana ni ninyi. Sisi sote tunasikia. Tuzatukumviraho ariko chana chana babwirwa ni nyinyi wawili. Watu wamoja hawawezi kufurahia vile munaishi vizuri. Na utafikiria kwamba ni rafiki yako. Lakini hata huyo rafiki anaweza kuchanganyikiwa. Anaweza kupigwa mapigo na shetani. Mpaka anakuelekeza vibaya. Kwa sababu anasikia wivu. Kwa nini huyu amefaulu? Kwa nini huyu ameweza? Kwa nini mimi sijaweza lakini huyu ameweza? Anasikia wivu. Mpaka anakuambia umefinywa sana. Anakuambia hata kama Biblia inakuambia kutii. Lakini na wewe ni kama umezidisha kiasi. Umepitisha. Sasa hii ni kuzarauliwa, siyo kutii tena. Kwa sababu ameona wewe umeshinda. Anataka sasa na wewe uweze kuanguka kama vile ameanguka. Lakini kama vile neno la Mungu limesema vizuri sana. Hallelujah. Neno la Mungu limeadvise wanawake. Kwanza Paulo aliandikia wa Efeso. Mulango wake wa 5 na haya ya 22. Akaambia enyi wake. Watiini waume zenu katika mambo yote. Ukisikia Biblia inasema katika yote. Hajatoa neno hata moja. Na huyo ndiyo mwelekeo wetu. Wacha tufuate hiyo Mungu anasema. Katika yote. Awe ametimiza shurti zake zote. Awe amefanya jukumu zake zote. Awe ameshindwa na moja ama nyingine. Wewe fuata vile neno la Mungu linasema. Na ikasema, ninawaambia hivyo kwa sababu ya nini? Jua ya kwamba, waume ndizo kichwa cha wake wao. Mume ndiye kichwa cha mke wake. Sasa huwezi kuanza kufikiria wewe kwanza huyu ndiye anafikiria. Na wewe unakuja ni msaidizi. Unasaidia hizo fikra zake. Muna ujali, upe chakula, uweze kufikiria vizuri. Mpaka, haleluya. Nyinyi si wawili tena kama vile neno la Mungu nasema. Paulo aliendelea akasema ndio maana mtu atamwacha baba yake na mama yake. Si kuwaacha kimwili hivi aseme mimi si kwa kabila hii tena ama kwa familia hii tena, hapana. Ni kwamba umetokana na wao mumekuwa ni mwili mmoja pamoja na huyu msichana. Nyinyi mumekuwa ni mwili mmoja. Nyinyi si wawili tena. Hakuna vile kitu kimoja kinaweza kugawanyika tena mara mbili, hapana, haiwezekani. Huwezi kupasua mtu awe vipande viwili. Punde tu hapa mutabadilika kuwa mtu mmoja. Na hakuna vile mtu mmoja anaweza kugawanyika tena wawe ni watu wawili. Hapana. Petro akasema kadhalika wake. Watiini waume zenu katika mambo yote. Alienda akirudia kwa neno hilo. Watiini waume zenu. Watiini waume zenu katika mambo yote. Nanyi muwe pamoja na hawa mkiwa na akili sana. Kwa sababu hawa ni vyombo dhaifu. Si kama waume. Utaona ukiongea neno moja tu mara moja analia. Na hujaambia mvibaya na hujafanya nini. Kwa sababu ni chombo dhaifu. Si kama wewe. Amen. Utakaa na yeye sasa. Ukiwa na akili. Ukionyesha akili. Na ukijua kwamba huyu ni muridi pamoja na wewe katika ufalme wa Mungu. Inua mkono wako tumshangilie Yesu. Hallelujah. Huyu ni muridi pamoja na wewe katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana utaishi na yeye ukiwa na akili.
Wake wengi huwa wanabadilisha tabia kama vile alisema Petro. Tabia za waume wao. Kwa sababu Biblia inahakikisha ya kwamba kuna waume wamoja ambao hawafuati vile neno la Mungu linasema. Lakini akaambia wake wao. Akasema nyinyi wake. Hata kama kuna waume wamoja ambao hawamtii Mungu, wakifuata tabia zenu nzuri, itawabadilisha hata kama hautasema neno lolote. Tabia zako nzuri, mwenendo wako ulio bora, uweze kumubadilisha hata kama hujatamka neno lolote. Aline, Mungu akuwezeshe, Mungu akuvike nguvu, uweze kuishi na mume huu. Akienda akiiga tabia zako, ziende zikimubadilisha hata kama ninamjua na kumuamini vizuri. Lakini aende akibadilika, akitoka katika utukufu na uzuri kuenda kupanda kwa ajili ya mwenendo wako. Na hata kama utasema neno moja. Kuna mchungaji mmoja alitupea mfano, kijana alioa msichana. Kisha huyo kijana akawa ni mlevi. Msichana akaanza kumutusi. Wewe ulinidanganya, akamutusi sana. Mpaka nyumba yao wakiwa tu nyumba wa siku chache. Ukawa ukaenda vibaya sana. Akamtusi asubuhi, jioni na usiku. Hajamuonyesha mwenendo mzuri na tabia nzuri na kumutii. Wakamwendea mchungaji. Mchungaji kuja kusikia akakuta kumbe msichana hata kama hajakunywa pombe lakini ndiye hajajichukulia vizuri. Hiyo ni ukweli. Lakini angemuonyesha, angemtii na kumuonyesha mwenendo mzuri na kumshauri vizuri, akionyesha hekima, akionyesha kutii, akionyesha kunyenyekea, kwa sababu huyo ndiyo kichwa chake. Labda hangechapwa. Labda nyumba yao haingebomoka. Kwa hiyo utaenda pole pole, pole pole ukilifuata neno la Mungu. Amen. Lango wa 10 katika Marko, Yesu akawaambia ya kwamba ninajua vile Musa aliwaambia. Musa aliwaruhusu kwamba mtaweza kuandika hata taraka, mnamwandikia na mnamwambia aende kwao. Lakini aliwaandika hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini tangu kuumbwa kwa nchi, kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alimuumba mume na mke. Akawafanya hivyo. Akasema mtu atamwacha baba yake na mama yake na ambatane na mke wake milele. Maisha yao yote. Akasema ukiachana na mke wako na kuoa mke mwingine, wewe ni mzinifu. Ukimwacha mume wako na kuolewa na mume mwingine, wewe ni mzinifu. Utazaa watoto wengi lakini wewe uko kinyume ya taratibu za Mungu. Kwa hiyo mtaishi pamoja. Hakuna kitu hata kimoja ambacho kinastahili kuwatenganisha. Nitakuja kutamatisha hapo kwa sababu mengi tumeyaongea na nyinyi. Haya nimeyasema haya yote kwa ajili ya kuambia watu hawa ya kwamba mnajua. Na wao watakuwa mashahidi mbele za Mungu kwamba mumefunzwa. Neno la Mungu litubariki. Amen. Tutakuja kuendelea. Tutaomba kwanza na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Nita see Reverend Seth aweze kumshukuru Mungu kwa neno hili. Ninajua ya kwamba kwa kweli Roho Mtakatifu ndiye mkufunzi, ndiye mwalimu mzuri. Sisi tumewafunza ya kutosha na hatujihukumu kwa neno lolote. Lakini Roho Mtakatifu aweze kuwafunza vilivyo vizuri. Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo uliye juu ya mbingu. Hallelujah. Tunasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako. Yes. Asanti kwa neno nzuri ambayo mtumishi wako amenena kuhusu ndoa hii. Asanti kwa sababu ni wewe ambaye utawahifadhi katika safari ya ndoa. Ni wewe yule jana hata leo haubadilike. Utaendelea kuwajazia kila baraka zitokazo kwako Bwana. Amen. Asanti kwa mtumishi wako ambaye amewanenea neno nzuri kuhusu kuweza kusimama vizuri katika safari ya ndoa. Asanti kwa sababu utaendelea kuwabariki na kuwahifadhi. Asanti kwa neno lako nzuri ambalo tumelipokea. Kwa wale ambao ndoa zao zina kasoro, uendelee kuzibariki zikisimama katika mstari wa neno la Mungu. Neema yako na baraka za Mungu ziendelee kutubariki na kutuwezesha.
ni katika jina la Yesu tunaomba na atakuamini. Amen. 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 Asante sana. Sasa tutakuja kuwaita hao wawili pamoja na hao wazazi wao wa ndoa ya leo ambao wataendelea kukaa pamoja nao wakiwashauri. Watakuja kupita huku mbele ili programu zingine ziendelee huku mbele. Mutakuja kusimama. Kuna wazazi labda ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwaleta hapa mbele kama vile kawaida. Munajua muda ukiwa mchache kuna vitu vimoja ambavyo sijui. Kama hawajawaandaa, best man na best lady wako ready watawaleta. Na kama wako hapa, nisikuje kuharibu hizo taratibu mumeandaa, wasimame. Wacha niwapee dakika moja nisinione kama wamejiandaa. Kwa upande wa kijana, asante sana. Mama ako wapi? Yule ambaye mtakuja na yeye. Okay, kujeni, muniletee Espoire Danyuzwe akuje huku. Kwa upande wa msichana, asante sana, kujeni muwalete kwa taratibu nzuri wakuja hapa. Yes, tasimama hivyo mukielekea huku. Asante sana. Amen. Amen. Ningependa please musimame mkielekea huku na wengine watasimama wakielekea huku. Yeah. Asanteni sana wapendwa nyinyi nyote. Mmefanya vizuri. Tunawashukuru sana. Situwashangilie kwa makofi wazazi hao. Tumefika hapa tukijua ya kwamba familia zote mbili wamekwisha kumaliza kila jambo, wameelewana vizuri. Kwa hiyo hatuna muda tena wa kuwauliza kama wanaturuhusu. Kama hawange turuhusu, hawange muleta hapa. Kwanza hawange ingia katika uwanja huu. Kwa hiyo wazazi, nitawasihi musalimiane na mtarudi kwa nafasi zenu, kisha sisi tutaendelea tu kushangilia kwa makofi mazuri kwa ajili ya wazazi ambao wamefanya kazi nzuri sana hapa siku ya leo. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Mimi kwa kawaida yangu, kama vile wengi mnajua, huwa nikisikia kawimbo kanakuja lazima niweke. Na sijasahau vile muda uko. Bangu churanga kugasirimba gatoyasha. Bengu churanga ugasirimba gatoya ari ikintu uzubona rimwe na rimwe iyo wasengeye ikintu wabona kirabaye hakaba ikintu gita kihuta vuba sinagihagurukanye ariko kiraje sinagihagurukanye pi ariko ubunyine numvishe neza ko bijemo mbabonye bahagaze hano imbere yanyu mwese akurantindiye Alexi. Akaririmbo mwigeze kuri mama wango shimwa umutima wuzuyemo ishimwe riva mu ijuru. Mbe ngusubira kuvuga gutyo buke. Zamuka. Shimwa. Mutima uzuyemo ishimwe riva mu ijuru. Shimwa. Himbazwa mami Yesu. Mutima uzuyemo. Mutima uzuyemo. Olomelomela mala kori besamela faria. Shimwa.
mutima imaswe mwami Yesu imutima usuye ishimwe ishimwe we mutima usuye ishimwe rifa mwishimwe ishimwe we ishimwe we la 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 urangirije nariko nifuza ngo ari bo watangiriye ariko birarangiye eh eme amen sasa espoir piga tu atatu ukielekea mbele amen simungeshangiria tu aline hatu atatu mbele Aha. Aduha inyongezo. Zingine zote spore ndi atapiga. Zos, mpaka umukaribie. Eme. Sisi vile tunafanya. Mara ya kwanza atatuonyesha huyo musichana. Kwa sababu kila kitu kitaendelea wote tukiwaona. Kwa hiyo wewe ndiye unaruhusa wa kutoa nete hiyo. Ninajua umejua amefika na ni yeye. Lakini sasa tu utatuonyesha yeye. Ndiyo muendelee na programs. Na utafanya pole pole usiharakishe sana. Hiyo picha usikuje kuniuliza. Ama uulize Ephraim. Umugisha ababumbi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayo n'umwuka wawe wa iyo ni ishara ingine Hiyo ni ishara nzuri ambayo inatuonyesha kwamba amemfurahia. Espoir, kwa kweli nikikuuliza kwamba ni yeye, si nitakuwa ninafanya tu kitu cha kujifanya. Juu ninamjua. Na hunge msalimia kama hangekuwa yeye. Kwa hiyo su wacha tuendelee. Amen. Mtakaribia hapa mkuje kuelekea huku ili watu wote waweze kuwaona vizuri. Karibieni hapa. Sawa. Mutarudi hapa kwa sababu ya hiyo hema isiweze kuzuia wapiga picha. Tuwashangilie kwanza kwa makofi mazuri. Amen, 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 amen. Aha, kuna naziri na wengine wengi najua watasikia. Na Espoir ndiye atatangulia. Mumupee hiyo karatasi. Apewe pia kipaza sauti na aweze kusoma. Aweze kusoma. Yewe, nanyuzwe Espoir. Sogeza microphone bwana Bestman. Usogeze kabisa ama chukua microphone peke yako akuchukulie hiyo karatasi. Yewe, ndanyuzwe Espoir. Agutoranyije mu bakobwa bose nshuti Aline umbera umugore w'indoa. Uhereye none nzagukunda. Nzagukundwa kaza nzakwitaho urwaye cyangwa uri muzima mu bukene cyangwa mu butunzi nta kizadutandukanya nawe keretse urupfu
imbirahiriye mu kwizera imana izabimfashemo amen asante sana ngahe mufashe twumve nawe Muzamuri ya mikrofone ya nshuti. Nshuti ya Aline. Yego. Nagutoranije mu bahungu bose. Wowe espoir ndanyuzwe. Kubera. Kumbera umugabo. Windowa. Uhereye none. Uzageza. Nzagukunda. Nzakwitaho. Ugwaye cyangwa uri muzima mu bukene cyangwa mu butunzi takizantandukanya nawe keretse urupfu ibibi imbibirahiye mu kuri no kwizera imana izabimfashemo amen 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 barikiwe sana Aline ukoze igitangaza gusoma neza eh mwana w'umukobwa w'umugeni ari kajije mu mukomera mashi bwana sifiwe sana mwabyumvishe ndagira ngo maze iminsi no bintu bimwe na bimwe bi nyigisho abantu bagenda bapinga zivuga ngo urupfu rushobora gutandukanya abantu abandi ngo ntibishoboka ntabwo tuvuga urupfu rwo mu buryo bwo mu mwuka tuvuga urupfu rwo mu buryo bwo mu mubiri kandi hano harabo harabo imana yahamagaye mbere yabo bubakanye barasubira barubaka abo ngabo ntibaharitse baracari mu murongo mwiza w'imana iyo rero umuntu wenda avuga ngo abantu bamwe bari mu gutandukana ngo kubera kuko bavuze ngo urupfu ruzabatandukanya bakavuga ngo nico gituma ngo indo wanyishye ziri mu gutandukanya tawuba wapfuye kimwe iri buriya baba baguye bakava mu buntu bw'Imana bakava mu bushake bw'Imana ariko nta muntu muri bo uba wapfuye mu buryo bwo mu mubiri rero iyo tuvuga ngo heretse urupfu nirwo rushobora kudutandukanya umuntu agasubira akiremari umuntu agasubira agashakana n'ubundi n'urwo mu mubiri amen Je rero abangaba nabo nagumye kubasobanuriraho mu buryo bwiza Imana izabafashe mu byukuri nkuko mubirahiriye ngira ngo mufite ikimenyetso c'impeta shora kuba mufite hanyuma ndaza gusaba Pastor Claude mushumba wa uri kumwe na Aline atambuke hano imbere izi mpeta ntituzisengera nk'izirimwo ikindi kintu twatura umugisha tuzaturaho umugisha kuko nta kintu burya Imana itokoresha ngo kibe igitangaza kigira izindi mbaraga ku buzima bwayo iki gikoresho rero aracaturaho umugisha hanyuma mubone kuzambikana Mwami Yesu duciye bugufi imbere y'amaso yawe ubwo uyu mwanya mwiza w'ibirori by'abana bacu tugezemo turabizi kuko Mwami Yesu wakoze byinshi kubarinda kubitaho kuba tugeje kuri uyu munsi w'ibirori by'ubukwe bwabo mwana amen izi ni impeta k'ikimenyetso cy'urukundo rudafite aho rutangirira naho ruhekera reka ariko urukundo rwabo ruzaba tirukagire mwami Yesu iherezo tirukagire aho ruhera naho rutandukana mwami ruzaba urukundo bazakundana ubuzima bwabo bwose kugeza bavuye hano mu isi amen ibi ngibi mwami Yesu bamaze bashaka kurahira reka mwami Yesu ariko bizababera kubw'imbaraga z'ubushobozi bwawe uzabane nabo kandi bashoboze muri byose mu izina ryawe Yesu Kristo tubisenze kandi tuzizeye amen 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 rakoze cyane hanyuma espoir urafata urw'umugeni ufate urupeta rw'umugeni yego hanyuma mufashe ururabo mweze kuboko kw'ibumoso aha uravuga amagambo ari ku mutima wawe meza umusezeranya ngiye espoir nsezeranye
imbere y'Imana n'abantu wowe ali nzagukunda nzagutonesha nzakubahisha nzakubahira umuryango muri byose Imana izabimfashemo amen amen Imana yabwe icyubahiro hari akantu mwumvishemo umuryango mwosubire mukabikomera amashe buri umwana wubaha umuryango nukuri ni ibintu byiza cyane hanyuma rero Aline ubwo nawe uravuga amagambo ari ku mutima wawe aguhereza kwa kwibumoso hanyuma ukore nawe iyo ndahiro cyangwa se iyo sezerano Seyushuti Aline iki ni ikimenyetso cy'urukundo nagukunze nzagukunda nzakubaha nzakubahira umuryango ndetse n'inshuti nzazikubahira ngukundisha n'inshuti zanjye zose amen hari inshuti za espoir ziri hano zizamura amaboko ngahe nimukomere imana mu mashi nimugera mu rugo muzitabwa muzahabwa agaciro yabivuze ibya espoir zo yabyiyumviye n'umuryango wabyiyumviye ibindi byose babyumvise hanyuma rero turaza gusaba abadiakoni ngo batuzanire aho bateguye simbizi uko babiteguye nze no kwinginga abashumba bose turi kumwe hano kugira ngo baze kuza dufatikanye gusengera abano bana no kubasabira umugisha dushigikire zino ndahiro zabo ndaza kwinginga Bishop Mugwaneza aze kutuyobora mu isengesho ariko abashumba twese duhagaze hano mwara turuka runo ruhande ndaturuke ruri ya gutya mpukame murebana mu maso kandagireho mwe muremerewe gukandagira ibintu binyine kugira ngo mashe ku ze gupfukama sasa atatuongoza kwa maombi lakini sote tutanyosha mikono yetu mutatuambia vile tutawaachia njia gani ili muweze kujua vizuri Revera asubira nkuru ruhande okay hapo ni sawa tatuongoza basi kwa maombi tuombe Baba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Yesu Kristo mfalme. Tunakushukuru Jehova Jire. Pendo wako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jina la Yesu Kristo. Umeumba siku hii ukaitengeneza. Haleluya. Siku ya watoto wetu hawa. Na sisi tumeona na macho yetu tunafurahia Bwana. Ya watoto hawa. Ndio sababu ndoa hii ya vijana wetu Bwana. Wachungaji, watumishi wako tunakiri baraka. Tunakiri kutembelewa na wewe Yesu Kristo mfalme. Neno lako linasema watoto kama sio unajenga ajengaye ufanya kazi bure. Amani ya na kama sio wewe unalinda alindaye mji ufanya kazi bure. Baba tumesimama hapa tukisema jenga ndoa hii. Hallelujah. Jenga boma hii ya watoto wetu. Na ijengwe kwenye mwamba. Ijengwe kwenye mwamba na ni Yesu Kristo. Mvua itakapokuja, mafuriko yatakapoongezeka, upepo utakapovuma, Bwana wa majeshi ndoa hii itabaki kusimama imara. Haleluya. Kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Ndio. Inajua kuna roho nyingi. Ndio. Kuna upepo mingi. Kuna mafuriko mingi katika ndoa. Lakini kwa sababu ya neno litokalo kinywani mwa watumishi wako, tunasema ndoa hii itabarikiwa. Ndoa hii imesimama. Ndoa hii haitabomoka. Ndoa hii haitakuwa na mwanya. Ndoa hii Bwana itafedheheka. Bali mkoo. Haleluya. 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 Baba ulisema tangu ulipomwita Samueli haukukubali neno lake lianguke chini. Bali alipokuwa kikinena kilikuwa na manufaa. Ndio sababu watumishi wako tunanena baraka juu ya familia hii. Tunanena baraka juu ya ndoa hii. Ubariki na uzao. Ubariki watoto wa kiume na kike. Katika jina la Yesu Kristo.
pamoja na haleluya naweza kuwa haleluya Jehova haleluya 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 Jehova haleluya Jehova amani haitakuwa mgeni kwao amani itakaa kwao ndani ya nyumba yao Bwana Wainue katika jina la Yesu Kristo. Watoto watakao wazaa watakuwa watoto wa baraka, watakuwa watoto wa kuinuliwa, watakuwa watoto wa kubadilisha ulimwengu katika jina la Yesu. Tumekataa roho chafu zote zinazoleta umaskini, zinazoleta magonjwa, zinazoleta ndani ya boma hili Bwana. Utawale, utawale, uzure, utawale, uzure, tawala Bwana, tawala, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba wageni wote watakao watembelea, watakuwa ni wa baraka. Na wale watakuja kinyume na mapenzi yako, Bwana hawatafaulu. Mipango ya ibilisi haitafaulu juu ya familia hii. Tunaibarikisha kama watumishi wako. Tunaibarikisha kama watumishi wako. Vile watoto wetu wamekubali na kuja mbele ya kanisa, na sisi tunasema weka muhuri Bwana, weka muhuri Bwana ndani ya boma hii. Baba, kama wachungaji tunajua kuna shida nyingi ndani ya familia. Ndio. Isipokuwa familia hii ya Espoir na mke wake. Baba, kuna familia zingine ziko hapa na zingine haziko hapa. Ndio. Kupitia familia hizi Bwana, tunaziwakilisha na kuziombea katika jina la Yesu. Kwa sababu tumekusanyika hapa kama watumishi wako. Yes. Wale ambao wako hapa, yes, ambao familia zao Bwana zinayumba yumba. Yeah. Baba tengeneza. Tengeneza. Baba tengeneza. Baba tengeneza. Baba ingilia kati. Baba ingia ndani ya ndoa hizo. Hata na wengine hawako hapa. Tunawaombea Bwana. Tunakataa roho ambaye amesimama kutawanya familia zetu. Baba tunasema hivi hawa wawili wameunganika. Hata hawa wengine na waendelee kuunganika. Warudiane tena. Waelewane tena. Kwa sababu ya mkutano huu wa ndoa, familia zinawiri. Familia ziweze kuendelea mbele. Tunakushukuru Baba. Tunasema ni asante. Kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Na familia hii itakuwa ya kubarikiwa. Tunaomba hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa sema amen. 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 Barikiwe sana. Wasaidie uweze kuinuka. Hallelujah. Hallelujah. Kisha tutakuja kuchukua picture. Hallelujah Jehovah. Wataelekea huko mbele, wataangalia huko mbele. Hallelujah. Uweze kusimama mbele kidogo. Ili wachungaji tujipange pamoja nao ili tuweze kuchukua picha ya ukumbusho ya siku ya leo. Asanteni sana, mutawa takia baraka labda wale ambao wako hapa karibu mkienda kukaa ama kuketi. Na waandamizi mutatu angalilia mahali wataweza kukaa wakisign katika kitabu ya kanisa. Sijui kwa sababu hatuna meza hapa karibu, mutatusaidia. Okay, Aline. Tungekuwa na kawimbo kakusindikisha au wapendo wakisaini, wakiweka kono kwa kitabu. Best man. Baza jare baza heke vayo wowe numuka wawe tupeni statifiki yao
Serano yose Wapiga picha mtatuambia kama hii nayo mmemaliza Niatanga Yako me Jena Mami Wachu Yesu Amase Serano yose Ukwima Niatanga Asante sana Yakome Jena maraso Yumami Wachu Yesu Isinibi Isinibi Nizavaho Leo tarehe 3 ama tarehe 3 Disemba mwaka wa 2022 Mimi Eric Rugenera Semhoza mchungaji wa kanisa la Zion Temple kwa uwezo tuliopewa na Mungu Mwenyezi tunatangaza leo hadharani ya kwamba ndanyuzwe espoir si kijana tena Aline shuti simu sichana tena bali wao wawili wamebadilika kuwa mume na mke Na sasa kama vile neno la Mungu linasema, alichokiunganisha Mungu, mwanadamu yeyote asikitenganishe. Leo na hata milele. Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa watoto wetu hawa, waliokuwa ni wawili lakini, kwa upendo na kwa mapenzi yako, umewafanya kuwa kitu kimoja. Umewafanya kuwa mtu mmoja, ambao ni mume na mke. Tunakushukuru kwa baraka tayari ambazo wamewekwa ama kuombewa. Tunakushukuru vile umetimiza ahadi yao. Utaendelea kuwa pamoja na wao. Kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa upendo wao. Kwanza wewe ndiye umeandaa tangu awali. Kwa sababu hiyo utaendelea kuwa pamoja nao. Hatuna shaka lolote. Katika jina la Yesu Kristo mfalme na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndanyuzwe espoir utarudi saidi hiyo. Tangu sahi. Wewe ni mume wa Aline. Aline shuti tangu sahi. Wewe ni mke. Wa espoir ndanyuzwe. Kwa hiyo ni nyinyi mnajua kwenu ni wapi na mtaenda mara moja ama sijui kama msimamizi atatamani mubaki hapa lakini tu nimrudishie nafasi aendelee. Tushangilie kwa makofi mazuri kwa ajili ya Mungu. Hallelujah. Reka twongere dukome amashimeshi cyane twese. Kofi mazuri. Reka tugere mu mwanya w'impano ko turagira twihute. Acha tuweze kwingiya pa nafasi ya gift. Kuko tatubigenza kwa GC ya taratibu abashobora kuba bafite impano mu ruhande rwa espoir wenye wamesimama kwa nafasi ya espoir batambuka wanaweza kuleta zawadi zao. Kugira ngo dutangize impano ili tuweze kupana zawadi kwa ndetse no mu ruhande rwa shuti ya Aline na wale wamekuja wako na zawadi kwa nafasi ya Aline nao wakomeze bitegure nao hivyo hivyo wanaweza kusonga mbele reka nanone nongere sabe revera garuke hano acha ni mse reverend aweze kusimama tena mbele yetu kugira ngo tubikore twihuse ili tuweze kufanya kwa uharaka torero rya Zion Temple kanisa la Zion Temple yateguye impano ya Bibiliya tugomba guheza uyu muryango tumeandaa zawadi ya Bible ili ya kuweza kupata familia hii nkuko ya magambo yose ijambo ry'Imana barimo batubwiriza kwa sababu ya neno la Mungu walilolisema ntabwo yarimo yakura mu mutwe wiwe si kwa kichwa chake pekee ahubwo yari hano muri iki gitabo bale yamo katika neno la Mungu ukuvuga yuko sema ya kwamba kwa kubaha kute wa mutwe arimo avuga yale mambo ile yagusa bwa bwenge ha
akili ya mahekima zange soziza kazi nzuri zote nibindi byose agiye avuga na mambo mengi ambayo yameyaguzia byose bibarwa muri yote yamo katika neno la Mungu yewe n'ubutunzi ata utajiri niko Paulo yavuze ngo naha nimwe bugahe yivu Paulo mtume alisema ni katika neno la Mungu iyo mpamvu twateguye iki gitabo kugira ngo maana tumeandaa kitabo hiki ili tuweze kuwa kabisa mushika mu rugo mu gisome si lazima ni lazima muweke nyayo nyumbani musome kitabo hiki eka tutange basi acha tuwakabidhi gift Amen. Hallelujah. Turashimye Imana kuba tugeze mu bukwe bw'abana bacu uyu munsi. Na sisi tunafurahi kuwa katika harusi ya watoto wetu siku ya leo. Imana yo mwijurishimye. Mungu ambingo nasifiwe sana. Tushimye ubukwe bwa Espoir cyane. Tunafurahi kwa niaba ya Espoir sana. Ni umwana ugira ubwenge cyane. Ni mtoto anakuwa na hekima sana. Arubaha. Anatii. Akora imirimo myinshi. Anafanya kazi nyingi. Kuba uyu munsi Imana imwubakiye urugo. Kwa sababu Mungu amejenga nyumba yake. Ni ukuri turishimye. Kwa kweli tunafurahi. Rero nkaba mama wa Zion. Kama wa mama wa Zion. Twiyegereje nshuti. Tunamkaribisha nshuti. Turavuze ngo urakaze mama. Tunasema karibu. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Usange mu bikorwa byose by'aba mama. Karibu katika kazi zote za mama. Uzaduke nk'umugabo wawe. Kama vile mume. Muzarusheho gukorera Imana. Na yeye mutaendelea kuzingatia kufanya kazi ya Mungu. Turije urugo gwiza. Tunawatakia kila naheri katika nyumba yenu. Urubyiruko, vijana, bibanguke. Urubyiruko yo kadusaba urubyiruko rwose rubarizwa muri zawe ni batambuke dutange acha tuwalike wanaithe wote waweke kuja mbele bagitambuka turashima Imana ko tugize kuri umunsi wa Espoir ibirori bye tunashukuru kwa niaba ya kufika katika siku hii ya Espoir harusi yake ntago biba byoroshye ariko Imana yabaye mu ruhande rwe umunsi nk'uyu ngu twa turi mu birori byiwe sika zirahise asante kwa sababu tumefika katika siku ya leo kwa ajili yake ntago turi buvuge byinshi atasema mambo mengi Espoir twabanye neza Espoir tumeendelea na kazi naye vizuri yari itanze cyane amejitoa sana mu bikorwa byose by'urubyiruko kwa kazi yote ya youth yarakoze amefanya kazi nzuri ni intwari ishoja so ntago twavuga byinshi gusa ubwo butwari uzabukomeze basi ushujaa huendelee nao ibyo wakoze turabizirikana yale yote ulefanya tunayazingatia icyo tubifuriza nukubyara hungu na koga kile tunacho kutakia ni kuzaa wasichana na wavula imani zaba ni nangi Mungu aendelee kuwa pamoja nangi murakoze asanteni utangi mpano vuba mwihuse sawa reka dusabe mu ruhande Warilis panafasi ya kanisa la Liris nao basi watujezeho nao waje wapane zawadi zao Asante sana Mungu awabariki Imani shimwe cyane acha niwalike wale tumekuja na wao rekanaje pambagara bo twagendanye wote ambao wametoka katika kanisa la Liris wapita hapa mbele abantu bose bavuye mu kanisa rya Liris baze gutera intambwe bere kuna wale wamekuja na zawadi zao kandi abazaje impano zabo waweze kuwa karibu nabo baze kutwegera Najua kuna zawadi ya familia ya Isakari. Hari impano y'umuryango wa Isakari. Watatoa zawadi yao. Bazaje impano yabo. Alafu zawadi ya wamama. Kari impano y'ababyeyi. Tutamaliziwa na wanakwaya ambao walikuwa wakiimba pamoja na Turaza gusoza n'abaririmbyi baririmbanaga n'umugeni. Yule kiongozi wa Isakari. Umuyobozi wa Isakari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Turashima Imana kuko twabaye mu bukwe bwa nshuti. Tunashukuru kuwa katika harusi ya nshuti. Nje ku giti cyanje na baturanye twari duturanye muri protim. Mimi kibinafsi ni member tulikuwa tunaishi katika protim moja. Ubundi kandi serile ya Isakari cyangwa se umuryango wa Isakari. Tena kwa niaba ya home cell ya Isakari. Imwe mu miryango 13 igize urusengero rwa Lilis.
kwa familia 13 zinazozingatiwa na familia ya kanisa la Release. Shuti ya rumwe muri twebwe. Shuti ni miongoni mwetu. Turashimira Imana kugo kugera ku bukwe bwiwe. Tunashukuru kwa katika siku ya leo kwa ajili ya harusi yake. Rero nka serile ya Isakari cyangwa se familia ya Isakari. Kama familia ya Isakari twabateguriye impano. Tumeandaa gift yetu. Rero nimwigire imbere gire. Basi muweze kusonga mbele ili tuweze kupana gift hiyo. Wa mama kama wako na zawadi wapite mbele. Nababyeyi nabone imba bafite impano yabo reka baze kuza hano imbere. Yule ataongea dakika moja. Umubyeyi umwaze kuvuga umunota umwe. Hallelujah. Hallelujah. Dushimiye Imana natwe kubona umwana wacu yubatse. Tunashukura kubona mutoto wetu amejenga boma. Imana yaramurinze akabagejeje kuri uno munsi. Mungu amemlinda hadi amefika katika siku ya leo. Imana ikabimwubaka urugo rwiza. Mungu amemsababisha kujenga nyumba nzuri. Kuri turishimye kandi turanezerewe. Kwa kweli tunafurahi. Kama mama baririze. Kama mama wa kanisa la Release. Icho tumwifurije. Kile tunachomtakia. Nukugira ngo azabyara abahunga bwa. Ile aweze kuzaa wasichana na wavulana. Imani sa mugasanire Mungu aweze kumbariki katika boma lake. Mama baririze nibaze. Kwa mama wa kanisa la Release wapite mbele. Mama le kuzaa. Mama yake ya msichana. Niwe twafungi impano. Niye tumefunga. Tumemuzawadia. Aweze kupita mbele. Ili tuweze kumupa zawadi yetu. Alafu waimbaji ambao wanaimba na yeye wameniambia wako na zawadi tatu. Abaririmbyi baririmbanaga nawe bambwiye ko bafite impano zitatu. Alafu nitakuja kuomba kiongozi wao. Ndaza kusaba umuyobozi. Pita ongee neno moja. Na wavuga ijambo rimwe. Alafu wapeane zawadi zao. Nibarangiza nabo batanga impano bakurikirana. Sawa sante. Murakoze cyane. Natwe turashimira Imana. Nasi hevo ni kushukuru Mungu. Kuri uyu munsi mwiza. Kwa sababu njema. Ubukwe bwa bene data. Kwa sababu ya harusi ya ndugu zetu. Twarabisabiye. Tumeombea haya. Tuibonye twarabyishimiye. Tumeyaona tumefurahi sana. Kuri izo zose. Kwa hayo yote. Twateguye impano nka korali. Tumeandaa gift kama wanakwaya. Korali yose yotambuka tukayitanga. Kwaya waweze kupita mbele ili tuweze kupaya na zawadi yetu. Ngegere imbere twese. Arangije tumekamatisha abandi babiri bagiye kuvuga wengine wawili ambao mchungaji amesema reka bakobwa batanga impano yabo baratanga batavuze wasichana nao watapiana gift yenu ngegere imbere baraba ngegere imbere bafotore mara. Fotorovuba abayobozi nabo nibatambuke bafite impano yabo viongozi nabo wapite mbele wakiwa na zawadi yao viongozi wakitoa zawadi yao nitamuomba mchungaji Reverend Seth atapita mbele tutakuja kutoa zawadi ya kanisa. Rubyiruko rurangiza reka nigereze mushurumba Seth aza kugira ngo dufatikanye gutanga impano y'urusengero. Sita zungumuza maneno mengi. Ntabwo ndi buvuga amagambo menshi. Kwa sababu mengi wameyasema yule ambaye ameunganisha ndoa. Uko menshi uwashinge yabikozeho. Lakini kunitazungumuza neno fupi tu. Ariko nze kanze gukora ku ijambo rigufi gusa. Nikiambia watoto wetu. Mbwira abana bacu. Shuti ni mtoto mdogo sana. Shuti ni muto cyane. Lakini ni mtumishi wa Mungu. Ariko ni umukozi w'Imana. Mumeona wale wamemusindikiza. Murabona urubyiruko rwazanye nawe umoja wa wale wa hii kwaya ilikuwa ikiimba. N'umwe ugeze ikorari muri izingize zara. Kwa hiyo najua wako na Biblia.
ndabizi ko bafite indi bibiliya na walikuwa wakisoma kandi bayisomaga lakini nataka kuwahimiza ariko ndashaka ko bateze yale yote ambaye mume apa ibi byose mwarahiye na yale mumefunzwa na byo mwigishijwe yako ndani ya bibiliya birimo hamwe ijambo zaidi ya hayo yote hejuru y'ibi byose kuna uzima wa milele hari ubugingo buhora kwa hiyo nawatakia kusoma neno hii kandi ndabifuza gusomera ijambo ry'Imana kuna pesa harimo amafaranga kuna watoto harimo abana kuna baraka zote za kiungu hari migisha yose yo mu buma kisoma mutafanyikiwa ni musoma muzagasaya Mungu wa mbinguni Imana yo mwijuru ibadohera umugisha bagihagaze wangale wanasimama reka tuze kubasaba ni bashaka bahagarare hariya waweze kusimama hapo mbele hari hari nkagacucu pale kuna kimvure kidogo bayobore hanyuma turaza kurarika amakorari basi tutakuja kualika kwaya ngo twabibabwenyeshe ko tuza kuririmba nyuma basi tumesema tutaimba baadaye hanyuma badia ko ni badutegurire ibiseke ndiko nitswatanda vikapo kugira ngo tuze gushigikira uyu muryango ili tuweze kusupport familia hii nivyo niko tugiye kubigenza ndivyo tutakavyo enda na ratiba hiyo reka twakire korari ya release acha nikaribishe kwa ya release ize kuririmba ibanguka cyane wakiharakisha sana iraza gukurikirana na korari ya Zion watafatana na kwa ya Zion hanyuma turaza gusorezwa na korari hari korari imwe bampaye raporo sinzi niba yahageze kuna report wamenipea kuna kwa nyingine lakini sijua kama imekwisha wasili ya voice voice voice, voice ni, ni minister and the ministry voice of place kama iko muribo abarizwamo ni hapo ana ana shiriki ubwo rero ntabwo ari yasengera nawe ni umunyamuryango mu ministry ni mwana member wa ministry hiyo yego muze kuturirimbira vava nanyi mutaharikisha yes ndagamo rero umunyamuryango hanyuma karusana karibu cyane nishimye n'izindi n'imeze mukomeze muze ekinano twaye squad de senaline ucaka sala ko bya mashi bari mu atanduka mugihe ndoziza ya biza yagiye munsi yego komeze muze shibere ndagira ngo turanze twakira umukwe n'umugeni nibegere mwegere ibyo rebo ryiza rembo ry'urugo rwiza mutangiye kuri uyu munsi hanyuma abandi basabe tubakomera amashi amashi menshi cyane ku bageni bacu amashi menshi cyane hanyuma basabe mwinjire mwinjire nimwinjire nimutere intambwe nka zitatu rwose mwinjire muri iryo rembo pare na marene nabo binjire maze babasimanire ndagira ngo babamperere cyo kunywa mwateguriwe muryango wabitayeho tekereza ko uyu munsi muzaba muri mu birori nk'ibi wategurira icyo kunywa kugira ngo ufatikanye namwe kwishima no kunezerwa kuri uyu munsi rero ndagira ngo babategurire cyo kunywa arakoze cyane arakoze cyane musore uko mu nyakarama ndagira ngo bampere mukwe n'umugeni babampere cyo kunywa maze muze gutera intambwe mugana ndagira ngo rero muze kuzamura ibyo birahure museka mwishimye muti ku buzima bwacu Allah sante yego mashimeshi cyane kubataramanye natwe mashimeshi cyane yego ndagira ngo muri uwo muryango w'inanga mutere intambwe tubanze tugere imbere ibindi turaza kubikora turi imbere DJ tuza muri iyo nanga mashimeshi
Debo, mufatikanye na rwarungano rwanyu. Nishimira intambwe nziza mwese mukuru uyu munsi. Nanone nanje kwakire kuko uyu munsi udasanzwe Imana yatubemeye kugira ngo tuwishimiremo nanone amashi yacyumvikane mashi menshi cyane yego murakoze cyane reka masabe nicara mvuge neza mushike muzi cyane byiza mwateguriwe abageni bacu barakoze turaza kugerageza kugenda dukora uburyo bwiza bubangutse kubera impamvu z'umwanya izi saa saba n'igice kandi ibikorwa dufite gukora hano ni byinshi iyo mukomeye natwe tuba dukomeye reka akavura se karagwa iwanyu karahari nuko asande reka rero mpamagare abana bo kwa Munyakarama baze bangereho vuba bamfashirize kwakira musaza mukuru gasita z'ukuri tware tugukumbuye kandi reka ninginge n'abari inyuma bo mwagendanye basi muzamura ibiganza mwese sindi buharamutse ariko turamukanye baswahili bazava ngo nikusalimiana hewani murakoze cyane kundamutsa reka ninginge gira badufundurire iki kibindi twaragiteretse ngo tuzagisangire kandi uzukuri uje tugukumbuye twarakwiteguye twarakurangariye twari tuguhanza amaso twari tuzi kuzaza kandi kaze muri uru rugo wisange ni wanyu ni wawe ibyo wokora kwa gasita nibyo wokora hano kandi ndabizi neza ndashidikanya ko tuzakubona umwanya uhagije ariko reka bakumpere rero aka kazimano kugira ngo wice inyota nibarangiza abahungu bo kwa Munyakarama baze kumba hafi hamwe n'abakobwa banakirire nabo mwagendanye zoba byiza cyane kuko si wowe nyine urugenzi wakoze wazanye n'abakobwa wazanye n'abahungu wazanye n'abakwe n'abakazana bose babanakirire kandi bazaba bagize neza fata kino kirahure nshuti yanjye gasita urakoze cyane bazabagira gutya ngo ku buzima bwacu reka tubihuze murakoze cyane reka bakuntwarize mfatirira kiriya kibindi unterekere iruhande rw'umusaza kandi umubwire ngo kaze gase urakoze cyane ngahe cyakabogi rero gira dusome uti wo soma uhagaze nurangiza ndakubwira ibiza gukurikira turi kumwe murakoze cyane bimeze bite kararyoshye rwose nimba kata ari ukundo kameze baze kuguhindurira ntacu oya ni keza rwose asani ngaho rero gubwe neza muri byo byicaro ibisigaye ibiganiro byacu biraza gukomeza urakoze yego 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 barakoze cyane rero munyemerere duhuza ibiganza tubashimira mashimeshe cyane data ati mpaye ikaze buri wese abo turi kumwe mu gitaramo bisange ati kandi baze kunyemerera bakire nabo mwagendanye ndagira ngo rero nubundi nkuko data yabisabye baze kutwemerera bakira bataramanye natwe ariko data nimba unyemereye nkongera nkakugiraho umugisha ndabizi abato nibo kwa Munyakarama batojwe mu buryo bwiza baratwakira mu buryo butuje nimba munyemereye mwakomeza kandi mukaganira na gasita kuko ndabizi urukumbuzi rwari rwose amakuru mufite kuganira aracari maremare mwanyemera mugakomeza mukaganira
gasita nshuti yanjye urakabyara yego yego urakabyara nawe kabyara ntanze niyo kukwakira muri urugo kwa munyakarama uri nshuti urabizi uri umuvandimwe twasangiye ivomo twasangiye ikiraro twasangiye imbibi z'imirima twasangiye inka twasangiye twahananya abageni byinshi sinabivuga uyu mwanya ngo mbirondore ariko z'ukuri komeje kukwishimira gasitura kabyara yego yego kabyara ntanze niyo kukomeza kukwakira dore ejo bundi twari mu biganiro bikuru byo kwa munyakarama twicaye n'abana kuko abasore bacu batangiye kubanye n'abana babangavu bicarana na base nka wa mugani uzi nawe baza bavuga umwana utaricanye na se ntazamenye umugani sekuru yasize avuze twicaranye n'abana rero turangije ibiganiro abafaransa bazaba ngo iyo habaye ibiganiro ngo bazabaho na diveri nabo bazana ibitekerezo byabo umuhungu aratubwira ati mfite nanjye icyanje gitekerezo tuturakagira igitekerezo aratubwira ati igitekerezo mfite iyo nagiye mu mahanga rero namaze kugerayo mbengo ku mukobwa wo kwa gasita ati none rero iminsi ngize mu mashuri mukanohereza mu biraro ndi mu gushika ntibikunde none ndumva nkendeye umugeni turamubwira tuti waroboye neza niko bibiliya izivuga tuti none rero turabyemeye kandi tuti niragi rya sokuru tumaze kumubwira gutyo rero turamwemerera niko gufata umuganda turamwohereza n'inzoga araza no mu rugo muramukingurira maze kumukingurira avuga ijambo muramubwira asubira inyuma asubira yanezerewe araza atubwira amakuru amaze kutubwira amakuru nuko niko kugira gaju rero turayikinga tumaze kuyikinga turayizana ni wawe turayishitsa rero n'inzoga tumaze kuyishitsa tuyivugiraho ijambo turavuga ngo gasita n'inshuti agira imanza z'abakwe agira imanza z'abakobwa agira imanza ninshi none rero iyi gaju tuzanye uzayiragirire ku nzira ntukasonze ntugagire urubanza umukobwa nabyara agakenera inka yo gukama uzayimuhe umuhungu wa kwa gasita nashaka uzayicisha urubanza nuko umwana aragaruka rero ashyitse umuhira atubwira yuko inka wayakiriye wayicaniye wayishimye nuko rero turasa turiheta kongera kugira indi nzoga turaza dusaba isezerano turakoshanya turakiranuka aho twaciye rero inzira twaciyemo n'ibinyegeri n'ibinonko n'udukomero n'imisozi yari izi ko tuvuye kwa gasita ko twari dufite ibigondo twari dufite amashimba twari dufite amagaju twari dukuye kwa gasita kuko ari we mubyeri rero uragabura urakwiza imitima yacu iranezerwa nuko ntibyahekeye aho turasora dusubira inyuma nuko tubwira kandi andi mata turaza dusaba isezerano yo kuduhekera kuko uri imfura nziza niko baza bavuga ngo imfura aho zigaraganiye niho zihurira uyu munsi aya matariki uratwemerera utubwira kuzaduhekera umaze kutubwira kuzaduhekera turaza rero duhamagara abaganda duhamagara abakobwa bacu duhamagara abakwe duhamagara abaturanyi tuvukana n'indi miryango myinshi kandi nawe nutera intambwe igihe uza kurebera hano neza urasanga hari ingabo yo kwa gasita turabahamagara rero baraza bamaze gushika turababwira tuti muzaze mu rubanza kandi urwo rubanza muzazamo nuko twakirira gasita kandi gasita azaza duhekeye tumaze kubabwira rero baritegura baraza none rero uyu munsi ni umunsi mukuru wo kukuzana muri uru rugo tugutambagize turukwereke urebe ingene rungana urebe ingene abushingiye ubamenye nurangiza uze kutugabira ahasigaye rero umwanya wose uri buze kubona umwanya ubanze wicara uruhuke ndabize ko wagenze wavuye kure numara kuruhuka umaze kumira umwuka uze guhaguruka rero ijambo ryiza turi gutezemo wa mugabo rero yaravuze ati sema neno moja tu ndagira ngo ni kwa padiri ngo na roho yangu itapona niyo ijambo rero ndi gutegerejeho asigaye uze kugira icyicaro cyiza warakoze inshuti yanje rero usabwe uzare urakagira inka n'abageni urakarama arakoze cyane umubyeyi munyakarama kwa munyakarama nyaboneka tumukomera amashi
mukamera mashi menshi ku ijambo ryiza tuvuge nk'umuvugizi w'umuryango ati gasita rero utwemerere uvuga ijambo rimwe gusa imitima y'abanyakarama irushaho gukomeza kwishima no kunezerwa abatamzi baneza ngo batambwa bakurikirana reka nubundi uzoye gasita akomerezeho urakoze cyane munyakarama urakoze cyane gase ndagira ngo mbanze shimwe nanje tarasubiza umufomoro wawe ndagira ngo mbanze ngushimire urakoze gushima shute yanje ndagushima kuko wampaye icicaro asande ndagira ngo mbanze shimire nabo twagendanye ndagira ngo nkumurike iyi mbago ruzi ihagaze ahangaha aba bagabo ruzi bateze amasunzu aba babyeyi ruzi babukereye kandi babukenyereye abana baje baguhekeye urakoze cyane gasita nkuzaniye amakuru meza amashi bashi amashi nyabona amashi nyabona urakoze cyane naje nguhekeye asante amagambo z'abameshi ariko akaba ikigenzi ijambo ngo agahimwa narimwe umutwe w'ijambo turaguhekeye urakoze cyane gasita urakoze cyane rero ndagushima rero kuko uyu munsi turahi wawe ndashimira z'imfura nziza z'abasita abandi babasita beza badasita sita abandi babasita beza babasirimu abandi babasita beza benyewe imwiha amashi kuko twagendanye ndagira ngo babyeyi bacu bagabo twagendanye fura nziza zidafurafura fura nziza zitavugira mu mfuruka fura zitabwira ipfunwe fura zenyewe ndagira ngo twiha amashi menshi twasohoje isezerano uyu munsi turi kwa munyakarama turanezerewe uyu munsi kuko turi mu cicaro cyiza twahawe n'imfura nziza zo kwa munyakarama abanyakarama ngo bahora n'imana ntibyo sibyo bagabanye inshuti yacu ndabona Arine uyu munsi yahatashye kabyare inshuti yanje munyakarama urakabyara uzageza ijana kabyare tanze niyo kugusuhuza asante dore urakabyara uzagije asante urakabyara utunze kandi utunganiwe arakabyara munyakarama habyare n'agasita yego kandi abo babyeyi babyare hungu na kobwa dore ko mutuye hariya nanone twihoreraga kera nubwo turahadusuhukiye aha ariko muzi kuko iwacu dukomoka arepfo ku mugorore yego iyo ni wiwabo w'abantu n'ibintu natwe tukaba dutuye igakangara nuko ariko tuvukana tuva indimwe asante nuko habaye mu minsi yatambutse uravuga uti habaye mu minsi yatambutse murasonza tumaze gusonza niko gufata umuganda araza aja kwa gasita tamaze kuja kwa gasita arakomanga tahabwa irembo arugururirwa tamaze kururikirirwa abasita baramwakira bamwakiriza yombi kwa mureba turutse ku irembo atambuka nk'abagabo baravuga batiri ya mfura nziza isa kuri iberewe batirasa nk'iyo kwa munyakarama iwabo w'abashefu haturutse muganwa nuko ahageze nanone twamusasiye ikirago c'abakwe tumaze kumusasira ikirago c'abakwe turamuzimanira aratuza tumuheza igiseke nanone akuramwe imyenda yo gukuranwa yari yambaye aricarara ruhuka turamuzimanira tumutereka injome ya gifura turamubwira tutaha wicaye ni kwa munyakarama ugubwe neza wicare imfura yari yaje iturutse kwa gasita iricare igubwa neza urayakira urayizimanira uti nanone amaze kwicara uti nanone uba nka wa mugabo wavuze uti nanone umugabo baramuzimanya aravuga ati ntabwo nakwicara ati nkaba nka wa wundi waje gutira imfizi iti abandi baraza barayimujibana uti kingenza reka nkivuge nkicaye uti ubundi aha munyakarama yantumye arambwira ngo ningera kwa gasita nzamubwira kari ku mutima uti kingenza naje kubasaba uti naje kubasaba umugeni uti abana iyo bari bicaye baragiye ku ishuri baratembereye bene nyakarama baraminuje iyo bagiye uti yaje ijambo turi mu cicaro duhe tuganira uti turi mu rubunga rwo kwa munyakarama umwana aterura ijambo azana diveri nkuko umaze kubivuga nawe wamenyaga faransa aravuga ati mfite ijambo uwo mwana mumuha ijambo aravuga ati babyeyi ndabona dufite ubukehwa kandi ubukehwa si ubukene utariko ndagira ngo nubake nakuze imyaka iranemerera kubaka tubene nyuma munyakarama baja mu bitabo byujuje amategeko uti basanga nanone umwana yujuje imyaka yo kubaka tamaze kubaka
bamaze kumwemerera baravuga bati vuga iri kuri ku mutima tumwana aravuga ati ndashaka kubaka te kandi iyo nari narasindukiye narabengutse ati nahabonye umwana w'umukobwa iyo nari nagiye ku ishuri utuwo mwana w'umukobwa ngo mubaze arambwira ngo nuwo kwa gasita tuwo mwana niwo ushaka kuko muja kunsabira kugira ngo tuzarushingane tuzarwubakane nuko bene munyakarama bavuga ijambo ryiza nubwo ntari mpari ariko hari intumwa zanje z'abakobwa banje bararimbwiye barambwira abantu ikiri ijisho batite inama yateranye kwa munyakarama ifite n'inama iremereye bati hajemo ijambo rivuga ngo umwana ngo waroyemo nka kwa kundi Samweli nimba ari Yeremiya wivugiye aravuga ati waroye neza ati ijambo ryanje ngo uzarisohoze nuko ati wahisemo neza ati nta yindi mfura data yasize aturaze tumunyakarama aja kuryamira uko abagabo yaravuze ngo nimwasoza mugakena uti ndimukaje munsi y'inzira muzaje haruguru y'inzira utita handi ni kwa gasita niho habinka kandi niho haba bageni nuko uwo mugabo waruje nanone ari ntumwe arataha bukeye ntiyatinze aragaruka nko kumaze kubivuga maze kugaruka soho iwawe nanone yarongeye yohereza undi muganda araza nanone azanika azana inyambo arayikinga turayibona azana kiratwa twarayibonye arayizana arayikinga amaze kuyikinga aravuga ati inka nzanye niyo kuza gufata irembo niyo kuza kubasaba ati nanone inka muyakire bene gasita barayicaniye bamaze kwicanira nanone bamuhereye ijambo bwarakeye muraza turakiranuka muradukwira turabarongoranya turakiranuka tugera kuri uyu munsi twihute dorisi yanone ijana nabihuta rero uyu munsi duteraniye ahangaha rero ibyo twavuganire byaratambutse kandi tubigenza neza imihango yose ya kibyeyi twarayirangije ndagira ngo je ku ijambo naje nkubwire ngo urakabyara urakabyara shuti yaje ndagira ngo nkubwire ijambo nyamukuru ni ijambo ritugenza iyi mitwe n'imitaru ruziteraniye haya bene gatsita ababari n'ababategarugori ababyeyi n'uru rubyiruko ruzi bateraniye aha ikibagenza nico ngira ngo nkwereke kandi nkiguke sicyo utegereje cyonyine gusa si iryo jambo gusa ryawe rwose reka nkuru rusa umutima reka kubwira kari ku mutima reka kubwira kazinduye ababagabo z'imfura zitegereje ndagira ngo uhaguruke inshuti yanjye ngira kugabiri timwo muheza amasha guherekeze ndagira ngo inshuti yanjye kugabiri urakoze cyane ndagira ngo kugabiri arine wanjye urakoze cyane imfura yacu yo kwa gasita asande arine wanjye mwana wanjye mushuti wanjye ngwino izina niwe muntu izina niwe muntu ndabizi warimenye irindi ryiwe oya urarimbwira oya sindikubwira ndi kumwe nawe ari nindi ariko mfite umuntu hari uza kuri vuba ivuge wowe n'usindwa ntawe nguha kera rira mutsinze kizamini ndi kigutsinze ugiye kwisiza umwana hari ahantu hicaye hari hari amakuru yose n'ukubumburaga gitabo kugeza uyu munsi nturamenya ari nirindi zina rye narinzi yarindi yo cyo mubatizo shenge ni shuti yarindi Ni shuti ya se cyangwa ni shuti yawe ni shuti yaje cyangwa ni shuti yo kwa byakara ni shuti ya urakoze cyane ari ne mwana wanje ndagira ngo ujejuru uze dutambagira imi iki gikari ahani mu mirambi myiza ahani mu mirari mu mirambi ni mu mirambi ya mibunda nabibogobogo aha babyeyi bageze bakubita bagakubita igisabo ababyeyi bagakubita gatwenge yego ndagira ngo nkwereke arine wanjye urakoze cyane tera intambwe mwana wanjye ngwino nkumurike munyakarama kwereke imfura yo kwa munyakarama kubwire kuzamutsinda uyu ni sobukwe aho reka tumusange umwana reke ku ruhande kugira ngo twihute ndagira ngo negere yego wa munsi waje uza kunsaba yego waje kunsaba arine yego uravuga ngo uzamuguheze rwose none abasita bahisemo baravuga ngo tumuguheze murakagira amaboko nabageni uyu mukobwa urabona ari kirangirire abasita bazamwita nyiri imbabazi yanze kuko abanyakarama bagirwa imbata azababyarira imbangikane n'imbaraga z'abanyakarama zazongera urakomwongereye gasita amashi nyabuni ayo mashi musubiremo rwose nkongera kandi ni wewe ufite umwanya rwose iri ni itamu ryabyayitabaza abasita bisunga ritari batitangiriye itama turavuga ngo abanyakarama uyu munsi bazubaka mu rutaburo murakagira amaboko amashi menshi rwose rero ndatinze inshuti yanjye kwari kugusogongeza urakoze cyane ndagira ngo kwigabirira arine waje usaba urakoze cyane musaza uyu ni arine waje usaba urakoze umwana wanjye arine
aha burya wageze ubona babanyakaramba baza burya ni wowe wazaga bashaka abwirwa besha ariko akagira wowe bayabwira burya babagabo nta wundi bashakaga ni wewe uyu musaza ni so ubukwe uzamutsinde tugasiye kuvuga gutoragura uzovuge gutashya amen tukavuge ngo ikima uzazita intoraguzi intoraguzi ni inkoko arya inkoko cyara dusize yeah ariko banyirasenge baririye barahari zikwaguhaye beshi bose kandi naguhaye beshi ndabaza ko gasita ziri hari rwose uhumure mwana wanje ahugiye uhasanze banyogosenge bari abakecuru ruzi beza cyane bahebegura amajosi ngabariya bose naba bariya bose basumba abana banyakarama niba gufi abasita nibo barebaye cyane bariya ni banyogosenge bariya bose bo urasumba bayibabo bangurangiza ari bariya bose ni banyogosenge bose ni bashanga bariya bazagutunga naho umure rwose iyo ugiye kwa munyakarama uzasanga bi banyogosenge muzabana muzaturana uzabyara hungu nakobwa aha ni kwa munyakarama zanka twakosheje kwari kugira ngo dutange munyakarama tumuheze munyakarama tugutange uyu munsi ntitugucye mu rugo ariko no kugira ngo ugende uje kubyara umuryango asigaye usagusare urakoze cyane abashimenshi gasita ugihagaze gasita reka sabe iminsi kiragenda ko ndabona no ku mutwe hatangiye kuba amabara abiri rwose kandi aba nibo bajyambere dufite reka ninginge sparave hasi basi inshuti yanjye bahasi inshuti ya munyakarama natera intambwe nakunsuhurize igihe utazabushoboye yego igihe utazabushoboye ngo utazabushoboye kwandika urabona tujya tuntu bandikisha espoara zakube hafi igihe cyose uzaba ukeneye guca imanza nawe iminsi kiragenda uzahamagara espoare azagucira urubanza n'amaboko yawe n'amaboko yo kwa munyakarama n'amaboko yo kwa gasita ahasigaye rero nanakirire nshuti y'umuryango wa gasita n'umuryango wa munyakarama basubirire mu cyicaro n'indagizagira ngo kurira ubwatsi ngushimire ariko ndacyaje kumumurika iyo namukuye mujyane rwose ufite ubwo burengaza mujyane rwose bagira ngo umuntu ize mikoro inshuti z'abasita ababyeyi bacu twabyaye ukuze ndagira ngo mbereke kiratwa burya twambariye ikirato ngo agere ku miranda bomora ibiraro turavuga ngo uyu musore ntazagurwa ikiragane k'ikirago kamwe gusa kamwe ahi yego barakoze cyane murakoze cyane mwamumpera amashya yasubirayo reka mwumvire kuko uyu musore ari ishema ry'umushefu kandi ukomoka kwa shefu Muganwa yego uyu muhungu si umushenzi oyayi abanyakarama muzamushengerere nk'umwami wa yuhi urakagira inkana wagene reka urakoze cyane baravuze ngo akanwa kavuze inka ntikarara amata reka umukobwa wanjye aguherekeza kugeza mu cyicaro yego shuti yasi urakoze reka nguherekeze yego tugendane umugabo w'imfura yego shuti yasi urumusi tutazusangira n'abasinzi uri inshuti ya so uri inshuti ya sokuruza yego shuti yasi reka amasoso yawe n'uruhara uko ruhaye rubengura uzakomeze rwogereza ubukambwe n'ubusaza uzasazana amata ku ruhimbi urakoze urakoze cyane reka bakunterekere aho ngaho urakoze cyane urakoze ndasaba nanone agahusa wareka ngacurubanza nkasoza na mahoro gasita kino cyicaro ugihaweho uburenganzira bwose kugira kuko isi jana n'abihuta yego cyane rwose ndagira ngo unemerere twikurure na mahoro ibindi turabishoje turabikomezanya cyo washaka gasina kiguhaye wagize neza reka rero nkumurike ubwambure ubwo w'abantu ndagira ngo sabe abana twagendanye banzanire inzoga yo gutwikurura dutwikurure dusoze nimba muri hafi nimba mutari hafi ndatiri iyo mfite mwahageze akeye injanire kwa munyakarama kabyara inshuti yanjye munyakarama urakabyara uzageze ijana inshuti yanjye ndagira ngo nongere kandi kurya bavuze ngo abongeye kurya bongera gukaraba yego kabyare ntanze ni kabyare kugushimira nuko wa munsi waje kunsaba Aline nanone nabonye umwana kuko twamugendera ibimukwiriye tubona kuko twamugirira imihango nk'uko iyo abandi baza bagenzerezwa tubona kuko twamugenera ubwamburo kugira ngo bubashe
kumuherekeza nuko tumugenera imyambaro yo gukuranwa tubishoje nanone dushiraho nanone nagashambagara biri mu gikari twabirubuye wawe ahasigaye rero ayo na mata biherekeje ahasigaye dusangira iyo nzoga asigaye usabwe byarora kabyara urakoze cyane gasita urakoze cyane reka ngushimire nanone zukuri ibyo uvuze n'ukuri samba sigera cyicaro imyenda twayibonye ibyo kurya twabibonye imyenda yo gukoranwa twayibonye rero ibiva kwa gasita byose iyo tubibonye duhuza amashyi kandi ntitworeka gushima reka dukoma amashyi kubwa gasita kandi abahungu bamfashe gira tuze gusangira nanone kuko ibyawe nibyo byacu turabisangiye nta rugabane ruhari ni mwacu ni mwanyu hasigaye byo kuri turagushimiye asigaye wicare dukomeza igitaramo muhungu wa kwa Munyakarama araza gukomeza nibindi biganiro hasigaye usabwa ubusare urakarama urakoze urakoze cyane amashimeshi cyane dushimire abavuze ibaganira neza biganiro byabo rwose biratunyura bakiri bato tukabyigiraho byinshi reka nsabe espoir na shuti mwigire hano hafi mwigire hano hafi tugerageza gukoresha umwanya twihuta Masabe muhagarare hano reka nsabe ababyeyi reka duhere ku babyeyi ba espoir nibatere intambwe bigire hano hafi abafite impano z'anshuti abafite impano z'anshuti ndagira ngo mutwegerereze hafi inkoni n'ingofero ikirere ntabwo ndi kucizera cyane mumfashe kugira ngo twihute kansabe muzehe yegere espoir hano hanyuma kecuru yegere alin inkoni n'ingofero uyu ni umwanya mwiza ngira ngo tubashikirize impano mukazana wanyu yabateguriye ingofero ndagira ngo babampere ingofero aline ndetse na espoir nimufate iyo ngofero mushikirize muzehe hanyuma murebe hariya abafata ifoto mukecuru nawe yabegera abafotora bari hariya iyo ni impano mukazana yabateguriye nk'ikamba ryiza rya kizeyi kugira ngo abashimire uburere bwiza mwatoje espoir imico myiza n'ubufura ibyo byose nibyo byatumye n'abamuhitamo kugira ngo babane ntabwo nabubakwa ngo mbakore mu ruhanga ariko mumwemerere mwambare iyo ngofero amashyi yacu yumvikane dushimira umubyeyi ku burere bwiza n'imico myiza yatoje espoir nanone kazana ati hari inkoni nziza y'ubutware nabateguriye kuri uyu munsi sinayo reka nyibashikirize ndagira ngo mutambike iyo nkoni muyiherekeze hano yego ati munyemerere mwakire iyi nkoni nziza y'ubutware n'abateguriye kuri uyu munsi mbashimira uburyo kimwe abaye hafi y'umukunzi wanje espoir mukamwitaho umunsi ku wundi mukamutoza uburere bwiza mukamurinda amarira y'ubuto impamvu namuhisemo kugira ngo tubane n'imico myiza n'uburere bwiza mwamutoje hari impano yateguriye nyirabukwe impano nshuti yateguriye nyirabukwe nasabye ko impano zose zinyegera sinzi nshuti yambwiye ati nateguriye mabukwe impano kugira ngo mushimire kuri uyu munsi imbere y'ababyeyi banje imbere y'inshuti n'abavandimwe mushimira uburyo ki yareze umukunzi wanje espoir akamwitaho muri buri kimwe akamurinda amarira y'ubuto akamuba hafi kamuha inama zuje impanuro ati kugira ngo uyu mwanya dutangirane uru rugendo rwo kubana karamata ati impamvu nta yindi
ni imico myiza no uburere bwiza no bufura namubonanye ati rero munyemerere nawe mushikirize impano namuteguriye kuri uyu munsi ndagira ngo yimpere abageni yego yimpere nshuti na espoir bayishikirize mukecuru ati rero munyemerere mwakire iyi mpano nabateguriye kugira ngo mbashimire yego hanyuma murebe hariya ndagira ngo nsabe bataramanye natwe mufashe dushimira ababyeyi tubakomera mashi mashi menshi cyane mashi menshi cyane hanyuma mbasaba kugira ngo basubire mu byicaro hanyuma nsabe ababyeyi banshuti nanone nabo begere hano hafi aho muri turi mu mwanya wo gutanga impano mugerageze mufata impano musome mazina ya banyirazo niduhamagaze impano kibitware isegonda kugira ngo impano zize ndagira ngo abuzeyi banshuti batambuke hanyuma birumvikana impano espoir yateguye inkoni ingofero ndetse n'impano ya nyirabukwe ndagira ngo muzitwegereze hano hafi ndagira ngo mumumpere ingofero sabe banshuti agarara iruhande rw'anshuti ingofero yonyine shuti nafatikanye na mukecuru nabegere maze rambura ikiganza kuri iyo ngofero yego nanone mubyeyi iyo ni impano wateguriwe n'umukwe kugira ngo agushimire uburyo ki witaye kuri inshuti ukamuba hafi muri buri kimwe ati iryo ni ikamba rya kibyeyi nanone naguteguriye kugira ngo ngushimire kubwa byose mwakoze kuri inshuti umuzeya twemerere yambare iyo ngofero abataramanye natwe tumukomera amashe tumushimira ku burere bwiza n'imico myiza yatoje umwana nanone hari inkoni ati iyi ni inkoni nziza y'ubutware nabateguriye munyemerere muyakira n'ibyishimo n'umunezero ati iyi ni inkoni nabateguriye kugira ngo mbashimire ati munyemerere muyakirana ibyishimo n'umunezero kubwiteka ntewe no kuvuka mu muryango wanyu nabateguriye impano kugira ngo mbashimire ya mashi yacu nyaboneka ntakomeze kugerwa ku mashi yes espoir arakomeza ashimira nyirabukwe ati muri uyu mwanya munyemerere shimire umubyeyi wamzariye umugeni akamuba hafi muri buri kimwe akamutoza umuco n'ubufura kamugira inama zuje impanuro ati muri uyu mwanya nanje nabateguriye impano nziza kugira ngo mbashimire ndagira ngo mbasabe nanone nabo basubire mu byicaro tubakomera amashi kansabe iyo liste y'impano za espoir muyimpe ndagira ngo nyaboneka mumpe iyo liste iyo baduhaye uburenganzira bwo kuyobora ibirori baba baduhaye bwose ndagira ngo izi mpano ni z'umuntu umwe kwandika nimero ni impano 45 hari izindi hano batakurikijeho nimero ndagira ngo munzanire impano zombi z'ababyeyi nimba ari zibiri cyangwa nimba ari imwe ndagira ngo mubambere impano abageni espoir yambwiye ati ndifuza gushimira ababyeyi banyibarutse bakamba hafi muri buri kimwe bakantoza umuco bakanganisha ishuri bakantoza kubaha imana no gusenga buri kimwe cyose cyari inshingano zabo mwarazikoze ati nubwo zari inshingano kuturera ariko kandi n'uburenganzira bw'umwana kugira ngo ashimire ababyeyi imbere y'abataramanye natwe mpagazanga kugira ngo nshimire ababyeyi banje ndagira ngo tubakomere amashi menshi cyane bano ababyeyi bakoze imirimo y'indashyikirwa mu kugira ngo barere espoir
kuri uyu munsi tukaba turi mu birori byiwe sinzi niba hari ndi mpano cyangwa yababyeyi yariye urakoze cyane reka dusaba ababyeyi basubire mu zicaro ndagira ngo nsome abantu hano batanu mwese murahagurukira rimwe muhagarare iruhande rwa Espoir ndetse na Shuti Famille Ndagiro Samson Famille Ruhi Pastor Ruhimza Aaron Famille Mujonga Joseph Famille Ayubu Famille Segashumba Famille Tamba Tamba Amon bose ko ari batandatu batatu hani buryo abandi batatu hari ibumoso abafite impano muzajya muza buri wese musingirize impano ye dufatira ifoto rimwe bose bahagarara iruhande rw'abana buri wese ahagararane n'umutware we cyangwa se n'umufasha we muhagarare nyaboneka abo twahamagaye abadahari hagira abatambuka babafatire impano navuze Famille Ndagiro Samson protocole nimba batabazi mubafashe kugira ngo yego nimubampere buri wese mumpere impano ye Steve umbe hafi kugira ngo ufashe abantu ba protocole Famille Pastor Ruhimza ndagira ngo ubafatire impano ye ndifuza ko ifoto tuyifatira rimwe buri wese nafata impano yiwe mu ntoki buri wese afate impano yiwe hanyuma mwegera abageni dufatira ifoto rimwe no kuvuga ngo impano ntimuziha abageni impano muzihe banyirazo harimo Mujonga Joseph Ayubu Segashumba yego muzehe tamba tamba yego mwese mufite impano zanyu ndagira ngo rero musabwa abamfatira ifoto twasomye abantu batandatu nizere ko bose batambutse bamfatira ifoto noneho abafite impano mube mundebera Famille Mujyambere Famille Kamanzi Famille Ndayishimiye Famille Ndarishize ndetse na Famille Bukuru Jean Paul abo nsomye batambukire rimwe turaza kubaramutsa nyuma y'ibirori nyaboneka mumfashe kubera impamvu z'umwanya aba bari abasaza ariko nizere ko abandi bayita babikora mu buryo bwihuse bwumvikana Famille Mujyambere Famille Kamanzi Famille Ndayishimiye mwese mugende muhagarara ku murongo Kamanzi Ndayishimiye Ndarishize Bukuru mwese mufata impano zanyu nihazajya hagira ubura hajya hagira utambuka mufatire impano Ndayishimiye Tom sinzi niba wenda hari ba Ndayishimiye babiri yego Doing great.
bafotoye habaye famille ya pasta mudaheranwa ba babegera abangaba kugira ngo bafatire foto rimwe yego begere Mano ya pasta mudaheranwa fever take cipladon the fizz works to relieve pain and fever faster yego niyegere pasta iri hariya bamfatire iyo foto abari gusoma impano twakomereje kwa irakoze Kevin famille prosper nyampo famille zabagabo famille bernard sebagabo famille rugemana ndetse na famille kimararungu impano ya irakoze Kevin famille prosper nyampo Famille Zabagabo, Famille Bernard, Sebagabo, Famille Ugemana, etc. Nakimara Rungu. Tambu Kirimge, Anonimam Ganyum Vise, Muziba Mere. Kimara Rungu, Rugemana, Bernard Sebagabo, Zabagabo, Prosper, Irakoze Keva. Ngese Muftim Hano. Okay, baba mfatira ifoto. Yego, nanone abari muri service twakomeje kwa Rwenyaguza Venker Ben Mutebutsi Famille Rutebuka Nyirambanguka na Famille Bizavuba cyangwa se Bizavuba Gwenyaguza, Venker, Ben Mutebutsi, Rutebuka, Nyirambanguka, Bizavua, na Bigabo Joli, Bigabo Joli, famille ya Bigabo, batambuke. Bigabo Joli, Bizavuba, Rutebuka, Ben Mutebutsi, Venker, Rwenyaguza. Mwese babahaye impano. Yego, ndagira ngo rero abamfatire ifoto. Fata izo mpano nyine bafotore. Dukomereze ku mpano za Ruben Bushake Maguru Utoto Claudine ndetse na Runyambo Runyambo Butoto Claudine Maguru ndetse na Ruben Bushake Utoto Claudine, Runyambo, Maguru, Rubeni, Shaki. Begere hafi, hanyuma bashikirize impano zabo. Yego, iyi foto. Murakoze cyane. Dukomereze ku mpano ya Steve. Impano ya Kabibi, impano ya Dick, impano ya Julienne Desire, impano ya Eme, Eme Nyantuye. Nizere ko abafite impano za nshuti namwe mwegere hano hafi ntibize kutuma dutinda izo nabonye atari nyinshi. Eh biske namuvuze biske ni barimo yatambuka biske Julienne Eme Kabibi Steve kandi ko turagabana zarangiye asimpano imwe
yihariye yateguriye ndagira ngo rero munzanire impano espoir yateguriye umukunzi we hanyuma bafite impano za nshuti nanone namwe muhite mureba impano nshuti yateguriye umukunzi we espoir muyegerageze hano hafi espoir yambwiye ati ndifuza gushimira umukunzi wanje wanyemereye yuko dutangirana uru rugendo rw'urukundo tukibanira akaramata nk'umugabo n'umugore rero naguteguriye impano kugira ngo ngushimire kuko wemeye icifuzo canje kuri none abataramanye natwe dushimire espoir tumukomera mashi mashi menshi impano nshuti yateguriye umukunzi we nshuti nanone ati nanjye ndifuza gushimira mukunzi wankunze akandutisha bose akangana kugira ngo tuzibanire akaramata ati rero nyemerera ndagira ngo dukomereze ku mpano nshuti yateguriye papa we papa wanshuti natera intambwe bamushimire papa watera intambwe hanyuma ruhumza nabo babe bari hafi kugira ngo bashimire nshuti ati ndifuza gushimira ababyeyi banje munyemerere mbashikirize iyi mpano nabateguriye kuri uyu munsi ati ntabwo nabona amagambo nabivugamo ariko nabateguriye impano kugira ngo mbashimire ku bwa byose mwakoze ku buzima bwanje mwakira iyo mpano umwana yabateguriye famiye ruhumza tera intambwe hanyuma turahita dusaba nyirakuru na sekuru batambukire rimwe babashikirize impano yego munyemere mwakira iyo mpano umwana yabateguriye impano kugira ngo bashimire ku bwa byose bitandukanye mwamukoreye sekuru na nyirakuru banshuti batambuke abaziteguye ntimwanditse amazina gusa bambwiye ko ari sekuru na nyirakuru ko ndabona ari byo byanditse hano okay sekuru bamuteguriye ingofero niyegere espoir maze nyirakuru nawe natambuka begere iyo ni ingofero nshuti yaguteguriye azirikana uburyo ki mwamubaye hafi mwamureze mwamugiriye inama kaka yegere nshuti ati ibyo byose mwakoze nabateguriye iyi ngofero kugira ngo mbashimire kaka nabe yakira nawe iyo ngiyo ati rero izi ni impano nabateguriye kuri uyu munsi kugira ngo mbashimire kubw'imirimo itandukanye mwankoreye murakoze cyane kasokuru yambara ingofero hari famiye ngenganyi na famiye mpora nshima nimutambukire rimwe ngenganyi na mpora nshima nimutambukire rimwe famiye mpora nshima nimutambuke izo mpano zombi muzitambukane yego nshuti tanga iyo mpano famiye mpora nshima namwe mutambuke bashimire hanyuma tuze gusoza n'impano ya Cecile Cecile natambuke bamushimire Cecile sinzi niba ari hafi cyangwa se hagire uyimufatira hanyuma ndasaba abaza gufasha abageni kuri keke nanone batwegere abadufasha kuri keke batwegere
abageni bacu reka mbasabe nyaboneka tubashimire eh bazirikanye batanze impano nazangira ngo mwese araboneka izanya ariko bambwiye ngo ejo bundi bazakomerezaho twongere tubakomera mashi mashi menshi cyane uko bazagenda bibuka wa murimo wakoze bazaza bakohereza impano reka mbasabe duturuke hano hanyuma dutegurira amafunguro meza muhagarare hirya mureba hano kugira ngo baze kudufata amafoto ndagira ngo bamhere ibibiriti mutangire mucane Yes, barakoze cyane, barakoze cyane. Hanyuma babampere wa mwoko mwiza wa kizungu. Yego, nimutangire maze rero. Ucumbu umutsima, nimufate uwo mufate bwose mufatikanyije. Buke buke rwose mufatikanyije barakoze cyane barakoze cyane barakoze cyane barakoze cyane hanyuma rero basabe mwe mugarutse hano espoir mwe mugarutse hano hanyuma ndagira ngo bahite badu katira iwe data iwe natwe turabaka abo dutaramanye turacari kumwe yego duhindukire hano turebe kwa munyakara ngo barifuza kwakira nshuti yaboneka dukomere mukazana amashyi tumwakira ndifuza kumva za mpundu z'ababyeyi abiteguye kuvuza impundu barakoze cyane ababyeyi nguyu wa mutono baruta bose nguyu wa mutesi wateteshejwe n'ababyeyi ngiri rya saro risumba kora amasimbi nguyu wa mwana warusanga avuka kwa gasita waje kuvuka kwa munyakarama nguyu wa mutoni watonye kuwiteka umwari wakuza ahungira kuri cyaha rushaho kugenda bicamamare mu byoboka mana mu gatondo kare kare mu museke isaka itarabika ngo batangiye gusabana n'amasiya munyemere maze twongere tumukomera amashi hanyuma twongere duhinduke kwa gasita turiteguye kwakira umukwe tumukomera amashyi menshi tumwakira nguyu musore udasanzwe nguyu musaje wavukanye sagesse nguyu musore w'intanguranwa mu kugaba ku misozi migari y'abimbura ingabo wagere mu mitamba atambagira igicaniro cy'abari batinye guseruka ivo n'imvano yiwe akomoka mu batambyi bahora iteka kuri rutari batambira umwami uwiteka nawe yahoze abasezeranya kwiteka azahora baseta imitima yabo guhorana itoto twongere tubakomere amashi amashi menshi cyane hanyuma murebe hano abandi tubakomere amashi amashi menshi nyaboneka amashi menshi nyaboneka nanone wakemeye ukajya wamugarura kuri uyu munsi kagarutse ko twara nshuti ati nanjye nyemerera nkwakire muri uyu mwanya ngushimira kuko kumpitamo kugira ngo tuzibanire akaramata yego amashi menshi cyane amashi menshi cyane ndagira ngo bamere icyo kunywa
ndagira ngo uyu mwanya nsabe inshuti noneho afatiye mbere atwakirire espoir yego mwakire abandi baze kubakomera amashi amashi menshi cyane arakoze cyane hanyuma nanone espoir ati nanone nanje nyemerera nongere kandi twiteho nkwakire muri uyu mwanya yego kiri n'umwanya naguteguriye byinshi byiza birimo icyo kunywa bare banyakirire ndagira ngo babampere nibabampere uwo mutsima wari buze kudusangiza yego marene nyegera hano egera hano marene pare na turke hano hanyuma espoir muherekeze nanone marene nawe turuka hano Yes, abageni rero mwabamugabutse hano ndagira ngo babakire Reka nongere kandi nsabe ababyeyi ba espoir mutwegere babashikiriza impano yego ndebere yo zei ba espoir yo ni impano nziza yateguwe n'umuryango wa espoir ndetse na shuti babateguriye kugira ngo babashimire ababyeyi mwakoze byose zari bisabwa kugeza kuri uyu mwanya murabubakiye babateguriye impano kugira ngo babashimire ababyeyi banshuti namwe mutatera intambwe none namwe mwakiri iyo mpano abana babateguriye kugira ngo babashimire kuri uyu munsi ubwami zose mwakoze ubuzima bwabo kuza kuri uyu mwanya mwabubakiye iyo ni impano babateguriye nanone hari impano ya pare na marene Bye.
warakoze cyane warakoze cyane DJ DJ none ho banga icyogozi yonaga abo dutaramanya turacari kumwe ndagira ngo twinjire mu kindi ciciro cyo gutanga amashimwe ku babyeyi no ku muryango muri rusange ku rwanje ruhande nirinze byinshi nagombaga kuvuga kugira ngo twihute ndagira ngo nsabe wenda uretse nk'ababyeyi bwite babana nibo bashobora kuvuga wenda nk'akanya kabaye nk'akarambuye ariko abandi urashobora kuvuga amagambo angahe ari ku mutima ugatanga impano yawe kugira ngo tureke kurambira abadutahiye ibirori ndagira ngo duhere ku muryango w'abaduhekeye umugeni umuryango wa Gasita mutambuka uko mwabiteguye ngira ngo mwese murabizi mubare w'abavuga ni batandatu kandi nabo batarambiranye kuko nabivuze wenda uretse umubyeyi w'umwana nawe bibaye byiza twagenda turasa ku ntego kugira ngo turusheho kwihuta abana mwabonye ko bamaze n'umwanya bahagaze kuko babivuze reka duhamagarire umuryango wa Gasita wose utambuke hanyuma tuze kubabwira abavuga reka batambuke twifotoze hanyuma mutambuke kwa Gasita kugira ngo tuze guhana amagambo y'abavuga ifoto irakenewe fotografi tabataba tubona fotografi rwose na dufotore akia fotora aravuga abantu batandatu kuko ariko mwabyumvise bavuze turabanzirizwa na se w'umwana dukurikizwe na se wa Manuel na Ruhara na Sifa wampere mikro abavuga se w'umwana nakomerezeho bere dushimiye imana yuko yego imana yatuboneye uburyo tukaba tugeze ahantu imana yabikoze imana ishimwe cyane ubundi dushimiye imana yuko uyu munsi ushitse zitariki zitatu zari zirambiranye cyane kuva tumaze kuzumva turi mu minembwe twabanje kugira uruha turabyishimira ariko tugira uruha rwinshi ariko kuba uyu munsi ugeze tubishimiye imana cyane imana yabikoze imana ihabwa icyubahiro ubundi dushimiye imana yaduhaye uburyo n'umwanya tukava mu minembwe kuva mu minembwe ubunyine biragoye cyane biragoye ariko nje nabivuze umunsi umwe maze kumenya amakuru y'ibirori by'abana ko bigiye kuba mbivuze ntibyagoye cyane nta na jambo bigeze bambwira biranorohera ndaza kuba nageze ahantu ndabishimiye cyane ubu abantu bari mu kugira iminsi myinshi baba bashaka indege ugasanga umuntu ukaragira amahinga abiri ari ari mu madega ashaka indege ariko nje ibyo byose sinigeze mbicamo ndabona ko ari umugisha w'abana imana yabikoze imana ishimwe yego ubundi nshimiye umuryango wa Gasita wose wabashije kwitabira ibi birori n'umuryango wa bugufi ndawushimiye cyane ubundi nshimiye abantu bose muri rusange badutaha ibirori by'abana imana ibampera umugisha ubundi nshimiye umuryango wa muzeyi databukwe wari umfitiye abana cyane cyane nyirarumengenganye niwe wari ufite abana yarafatikanyije na nyirakuru na sekuru abo bose ndavuze ngo imana izabampera umugisha nje ntacono bahemba
imana izabampera umugisha yego ubundi nshimiye grafrere hano nari nagize ikibazo nari nicaye hari hamwe kandi sajya mbere mwabibonye yari yagwaye kandi yaravuye mu Rwanda yaje ku birori z'umwana ariko byari zambabaje cyane ariko mbonye ashitangana nabyishimiye cyane imana yabikoze imana ishimwe yego ubundi nshimira umuryango wa pasteri hari amanyana yanje twagunye kuvugana cyane tumaze kumenya ko abana bakundanye tuguma kuvugana ari Amerika nanje ndi hano ariko nifuzaga ko wenda tuzohura tukabonana tukamenyana imana yaguhaye uburyo n'umwanya ukaba waraje imana iguheze umugisha yego ubundi nshimiye bano bana bitwaye neza shuti nibo twari tuziranye ni nawe twasezeranye azino ariko uyu musore namumenye wenda ku mafoto titurana ariko kuba yarankundiye umwana ndabimushimiye nabo cyane ubundi wenda simvuga menshi ariko naje kugira ngo wenda mbunganire mu buryo bwo kuba ku rugo rwabo mbahaye inka asigaye mbifurije urugo rwiza urugo rutwaha n'abashitsi urugo rw'amata n'ubuki asigaye mugira imana so Manuel urakoze cyane turashimira imana kuko bamaze kubivuga yuko tugeze kuri uyu mwanya yesa shimwe ko ndeba mutishimye kandi twageze kuri iteriki 3 nkuko bamaze kubivuga dushimye abantu bose umuryango wa gasita wose utuye hano Nairobi turawushimiye kuba warateguye bino birori dushimiye umuryango w'abanyabyinshi kuko abivuze wari ufite bano bana bakaba bageze kuri uyu munsi wo kubaka urugo rwabo nanone kandi ndagubira gushimira abanyakarama muri rusange umwihariko ndashimira Pasteur Antoine wavuganye kuri telefone iminsi nk'ingahe tutaziranye gusa twibwirana kuri telefone turamenyana yigeze kunshumbari ya Kigali ari Pasteur wanjye muri Methodist ariko sinari nkimwibuka ariko tuvuganye numva niwe mubajizi naje arambwa ati ni jewe rwose ndagushimiye Pasteur kandi ndashima Imana yakurinze ukaba waravuye muri Amerika ukaza ukagera hano tutavuze amagambo menshi twashimiye abantu bose nagize ikibazo kuva nje naje numva ndwaye ariko umubiri utameze neza cyane ariko wabaye muri iki gitondo ejo twari kwiriwa ibintu byari biri habaye muri iki gitondo numva biranze abandi baje kuza hano mu gitondo ariko nananiwe ubu nko mu masaha 7 nibwo mpagurutse nibwo baje kumfata rero ndashima Imana yuko nanjye mbaye muri ibi birori by'aba bana ntaziye ubusa ngo nzongere nsubireyo mu rugo bambaza amakuru mbabwira sinabaye mu birori ndongera gushimira inshuti futi namusize ndangwa ataravuka nza mu Rwanda kwari ukuvugana gusa kuri telefone sinari namuzi amafoto niyo yanoherezaga ariko ndashimira Imana yuko yamurinze kandi akitwara neza ntanyure mu zindi nzira tukaba duhagaze ku birori bye uyu munsi nashimira uyu musore nawe kandi turakwakiriye mu muryango turakwakiriye kabisa icyo uzaza ukena icyo uzaza wifuza ujye utubwira turi baso rero reka tureke kurambirana nk'uko bari babivuze ngo abantu ni benshi bari buvuge Imana ibaho umugisha mwese Ruhara mbere ya byose ni ugushimira bene data batwitabiriye abasita baje bose aho bagiye baturuka turabashimiye cyane iyo ibirori bitatashwe biza bijawuka cyane cyane nshimira Gakangara na Muriza na Kabingo n'ahandi bose bari abagiye baturuka Imana ibampere umugisha ubundi nshimira aba bana ukumuhaye mubabona n'abana batoya uyu niwe mukuru niyo mfura mwabo ariko n'umwana
naho uyu nguyu ntimuruzi ko hamira ubwanwa aracyari mutoya ngaho gani mutekereza umugeni wanyu ukwangana Pasteur Antoine ndagushimiye ndakugururiye urakaze irembo narikinguye ukomezuze twavukanye kera turakomeza tuvukane aba bana tuzobafatikanya mu kibi n'icyiza uko bimeze kose uzampeze ijambo nanje nguheze ijambo dukomeze tubane dusabane ye nakuzaniye umuriro waka nanje nzoja kurahuraho ukomeze ucane ejo nanje nzoje kurahura imana ibaheze umugisha kandi batunganye bagira urugo ruhire dukomeze tubane iteka murakoze inabo sifa Haleluya. Haleluya. Tubanje gushimira Imana kuko Imana itugejeje kuri uyu munsi. Uyu ni umunsi mwiza, uyu ni umunsi twari tugize iminsi dutegereje. Kuba Imana yadufashije twebwe twese abangana gutya tukaba tuwugezeho. Dushimiye Imana cyane, Imana ishimwe. Ubundi kandi shimiye abantu bose batashe bino birori. Umuntu abantu bose guhera kuri aba batuza baje batufitiye nyine uyu mukwe wacu n'ukuri turabashimiye kuko mwadukundiye uyu mwana mukaba mwaramukunze nakunda dushimiye imana yahatugejeje imana ishimwe ubundi shimiye abantu bakarere n'ukuri baza bakora imirimo myinshi ndabashimiye cyane imana ibaho umugisha nimurangiza mutubwire ko mwashoje murakoze reka dusubire mu byicaro nimubashimire mubakomera amashyi muryango mbega ubukene bw'amashyi ngaho nimubashimire yego reka nsabe muzehe ye kwicara naze afata ijambo reka muje mu gicucu muve kuri iryo zuba muje mu gicucu niba ngombwa barabahamagara protocole nibafashe bave kuri no zuba ryinshi ngiye gusaba abantu ko bakurikirana kugira ngo muze kubikora mwihuse harabanza papa na mama barakurikirana kuvuga hanyuma na mushengu uhagaze hano avuge ndavuga ikindi kiciro noneho cyabandi batatu kugira ngo tunyarutse mbere ntaragira icyo mvuga ndasaba abana banjye bose ko baza bakampagarira iruhande guhera kuri mujyambere w'imfura ukageza kuri keve muherezi n'abashikibe n'abakwe banjye abandi muwe mugenda mwicare hariya ndashaka iyi foto banza mugende mwicare ariko iyi mikoro ndumva ntabwo ivuga neza irimo iravuga ko ifite za echo ati foto abana bava mu rukigi rwanjye na madame abakwe abakobwa abahungu n'abuzukuru hariho nabandi bakiri bari muri mu Rwanda nabo tugiye ngo tuze twese tube hano ngira nabari muri Amerika
turi benshi cyane imana yaduhaye umugisha yaratworoye imana ikomeze igire neza reka mpe madame ijambo abana bacu bashobora kugenda bakiyicarira Manishim. Hallelujah. Hallelujah. Uyu munsi dufite ibyishimo byinshi kuba tugeze kuri uyu munsi mukuru. Munsi twari dutegerezanyije amatsiko menshi cyane. Uyu munsi w'ubukwe bw'umwana wacu. Manishim. Birangora cyane nari mfite ibintu byinshi byo kuvuga ariko mwanya nyine ko turawihutisha kandi niko bimeze nari mfite urukumbuzi rwinshi ubukwe bwa espoir nakuyemo ibisubizo byinshi cyane murabona umuryango waje uvuye hano abana banje narimaze imyaka myinshi tutari kumwe nabo ariko kuko imana ari umukozi w'umuhanga uyu munsi twongeye guhura imana ishimwe haleluya haleluya imana ishimwe cyane shimiye imana yateguye uyu munsi niyo mpaye ishimwe rikuru kuko ariyo yakoze ibi ngibi iyo mana ihabwa icubahiro kuko ari umugenga w'ibihe ikaba umugenga w'ibintu byose haleluya iganda ritambutse ryo gushima imana yakoze imirimo icya kabiri nshimiye imana kuko dushingiye umwana wacu espoir tukiri kumwe na papa wiwe imana ishimwe twahuye n'ibintu bikomeye byinshi muri bimwe byatumye tutari kumwe n'umuryango wacu ariko kubera imana ibyo byose yarabikoze twongeye kubona ibirori turi kumwe turi babiri imana yo mu ijuru ishimwe ishimiye imana kuko yabikoze pasiteri akaba yarakize ihabwa icubahiro ikindi nshimiye imana kuko uyu munsi ntabwo ari inshuti wenyine nungutse kuko nababwiye maze igihe kirekire hari abana banje bamaze igihe baravutse muri uru rugo ariko nari ntarabona hari umukwe wanje Museveni nawe namubonye none yakoze ubukwe ndiyo hanze ariko uyu munsi niho namubonye akaba nawe amaso yanje mubonye bwa mbere nkuko nabonye inshuti iyo mana ihabwa icubahiro hari abuzukuru bavutse b'abana banje narimaze igihe sinababonye nababaze ngeza hafi abuzukuru barindwi abana b'abana banje bane abo bose amaso yanje yaratarababona urabona uyu munsi ukubiyemo ibintu byishimwe amashimwe menshi ariko ko ndarasa ku ntego nihuta nshimiye imana yuko abo bana b'abana banje nabo amaso yanje yababonye icubahiro nic'imana ikindi ndashimira bamanyana yacu baduhaye umugeni twaganiriye neza turi mu mahanga kugeza kuri iyi tariki batubereye imfura nasanze ari imfura nkatwe ni ukuri twaganiriye neza imana yo mu ijuru ibampere umugisha kandi ndashimira imana nabo yabarinze bavuye kure igihugu kirimo ibibazo ariko kuba uyu munsi imana yarabaciriye inzira bakagera muri ibi birori ibirori byageze agaciro kuko ababyeyi bahabaye imana ishimwe
ndashimira umuryango wacu w'abanyakarama imana y'umwijuru bampera umugisha bakoze byinshi aho tutari turi ibyo byose babigenza neza ikindi ndashimira umuryango wacu wa bugufi wa sogokuru mwasiribo bakoze ibikomeye bakoze ku manywa na nijoro iyo mana idakiranirwa izabampera umugisha ndashimira abana banje uko bari bahagaza bakoze imirimo ibi bintu byose byabaye aha barahagaze ijoro n'amanywa abari hano nuri Amerika aba bose ndasize n'umwe kuva ku mfuruka geza kumuhereza barakoze bakoze byinshi kugira ngo uyu munsi ugende neza abo bose ndabashimiye imana ibaho umugisha ndashimira Espoir na Shuti kuba imana yarabarinze bakaba bagejeje kuri uyu munsi bakatwereka ibirori byiza ibirori by'abana b'imana ndabashimiye imana yo mu ijuru ibampera umugisha kubwo gusoza navuga byinshi wenda kaja kurondogora cyane ariko imana yakoze ibikomeye nicyo ngiye gusoreza ntabwo twari tuzi ko tuba muri uyu mwanya igihe twasaje ibyangombwa mu by'ukuri zabaye nk'igitangaza twabisabye mu kwezi kumwe n'ibyumweru tuba turabibonye ntabwo biza bikunda nari nzi ko ibi birori bizaba wenda tutari hano ariko imana irabikora irabyihutisha tubona byose turabibonye iyo mana yo mu ijuru ishimwe kandi ihabwe icubahiro arakoze madamu ntabwo ibyinshi bisubiramo ariko ibyo yavuze bifite agaciro kazo uyu niwe mwana wacu wavutse mu rugo tutari duhari n'umukwe wacu washingiwe turi hanze data imana iguha umugisha turakwakiriye mu rugo rwacu reka shimira imana niyo mugenga wa byose kandi mfite impamvu yo kuyishima impamvu ya mbere imana yacu yaduhaye ubuzima ubuzima bwari bugiye kuducika ariko imana irabugarura iyo turayishimiye turashima imana kandi ko yaduhaye ibyangombwa ikabiduhera igihe ikabitanga igihe kikiriho kugira ngo tuze mu bukwe imana nihabwe icubahiro turashima imana kandi ko yatuyoboye mu rugendo rurerure cyane amasaha 17 hejuru mu ndege n'amasaha menshi imana yarabikoze ihabwe icubahiro reka nshimire abana banjye abakoreye ubukwe bari hano Kenya abo ndabashimiye abavuye Uganda no mu Rwanda ubwo ndavuga Mujyambere na Kamanzi na madame wa Mujyambere abo ndabashimiye abavuye mu Rwanda nabona madame hari nabavuye mu Rwanda hari Museveni na madame we na madame wa Pasteur Mudaheranwa abo ndabashimiye kandi imana ibaho umugisha hari abana bacu nabo nshimira bari mu mahanga kandi bakoze ibikomeye kugira ngo ubukwe bugende neza hari umwana wacu utuye muri Amerika abana bacu batuye muri Australia abana bacu batuye muri Canada abandi uwundi utuye muri Afrika y'Epfo abo bumve ko mbashimiye ku mirimo myiza bakoze kugira ngo ubukwe bugende neza reka nshimire abanyakarama murakagira Imana kandi muri ubwoko bwiza muri umuryango mwiza muzamushigikirana kandi rwose mukwiye gushima Ninjoro nabonye haseruka grand frère Muzehe Samuel na madamu we na Muzehe Amoni nawe araseruka na mukecuru Natoria na nabandi reka mvuge abandi bana bacu nabo baraje baza kudutera iteka yeme byaranshimishije
Samweli afashe inkoni agenda bubuta aravuga ngo ntashobora kubura kubukwe bwanjye. Grand frère ndabizirikana. Grand frère Ramon ndabizirikana. Reka nshimire abakoreye ubukwe, komite y'ubukwe ihagarariwe na byabagabo. Byabagabo uri umuntu w'umugabo. Kandi ibitekerezo byawe ni ibitekerezo byiza kandi narabishimye. Umunsi umwe nagiye mu nama ya nyuma nasanze uri umugabo utagerwa uwundi. Imana iguhe umugisha. Kandi na ekipe yawe ndabashimiye. Reka nshimire abaturanyi bacu batuye muri Amerika. Abaturanyi beza. Baradushigikiye, baradushize, baduteye intege kugira ngo ubukwe bugenze neza. Kubona ubukwe bumeze neza nuko abaturanyi bacu badushigikiye. Reka nshimire n'itorero ryacu rya Eglise Methodist Lifeway. Lifeway Church iryo nitorero nkoreramo umurimo baradufashije gose. Baradushigikira kugera aho abana barahaguruka, abagore barahaguruka, pastori umuyobozi wa paroisse Bujambi Isaac arahaguruka aravuga ngo pastori agomba kuzakora ubukwe umwana we akwiye gukora ubukwe kubwo umwana w'umwami kandi byagezweho Imana imuhicuba imuhe umugisha. Reka nshimire itorero rya Zion rihagarariwe na Rugenera. Urakoze cyane. Imana ibahe umugisha muri ababyeyi beza kandi ndabakunze ndanabakunda indero nziza mwahaye umwana wanjye Espoir. Reka nshimire umwana wanjye Espoir na Shuti n'abana beza. Umwana wanjye ndamuzi rwose kandi ndamukunda kandi reka mukunde namwise neza namwise ngo ndanyuzwe ndanyuzwe n'ubu uranyuze mwana wanjye wagize na neza wanzaniye Shuti inshuti yacu inshuti y'umuryango rwose umwana uturuka kwa Gasita ndetse no kwangenganya ntaho va higitoryi hose haratunganye ni heza ndabishimiye. Reka nshimire bamanyana yanjye abagabo beza Sebinama umugabo mwiza w'imfura na Manweri twavuganaga rimwe ntabwo twavugaga kabiri kandi ibyo tuvuze byose bikaba ihame bigatunga uriya Emmanueli no umukristo wanje mu Kiyovu hari Kigali twavuganaga tutazi ko ariwe ariko tuza gusanga tuziranye ndacyari wa wundi Manuel ndacyakunda Imana kwa kundi kandi Imana dukunda niyo yakoze ibi. Reka nshimire ngenganye sinari nzi ngo ni igabo kinini umugabo w'imyaka myinshi ariko ngiye kumubona nsanga imyaka ye ni mike ariko ubwenge ni bwinshi. Uyu ni umugabo rwose abakiramacumu uyu mugabo mumwiteho ni umugabo kandi akwiye kuguhabwa agaciro kiwe. Reka nshimire badatabukwe babyara uyu mubyeyi nyirankundwa Dorcas aba abega bigorora ndabashimiye. Ni abagabo beza ni ababyeyi beza baradushigikiye kugira ngo ububukwe bugende neza. Ngiye kurangiza abana banjye mbahaye ifuke muzabyare muheke mutunge mutunganire ariko hejuru y'ibyo ngibyo ngiye kubaha impano. Umuryango wanjye twateguye inka zibiri zo kubaha kugira ngo twishimire ubu bukwe bwanyu kandi vuba izo nka zirahari ntabwo ari inka ziri kure zirahari naha zishobora kuba ziri mu mufuka mukazakira mukazibona kugira ngo bigende neza. Reka nshimire abana banjye
Patrick na nyina matungo nimuhaguruke Jean Paul na nyira baruta nimuhaguruke aba bana bakoze ibitangaza tibaryamaga ijoro namanywa kugira ngo bategure ubukwe bw'abana banje bari umunabiwe abandi nabana banje basinsha kugico mbivugaho nabo bakoze ibyabo ariko abakubwe umwihariko nabateguriye impano nimuzanire impano zabo kugira ngo nzibahe kugira ngo mbone uburyo nsoso arakoze muzehe nibamwegereza impano zitange hanyuma nsabe mukuru wa muzehe Pastor Amon ahagurukane na mushikiwe mushenge bavuge bakurikirana gose giye kiri kuducika nimunyarutse abo mpamagaye nimunyaruke nimuze muri gutinda rwose nimuze muzehe ngwinaha nguhe mikro ubanze mushiki wawe akurikire yego bwana sifiwe nimwikirize bwana sifiwe duhi mani icyubahiro twese kwa muranga kumanika amaboko nanjye nari nkibahamagara nyine reka bakuru banje bashike gira mbone kuvuga tugiye gushimira Imana ku mirimo yayo izikora myiza cyane Imana izitunganya si nk'abantu kandi kitunganyije kiza gishimwa n'abantu bose Imana ihimbazwe cyane turashimira Imana kuko Imana ikiduhagariseho tukaba tukiriho natwe tukaba duhaye tuba muri ibi birori by'aba bana aba bana ni nk'abuzukuru z'abacu aba uyu espoiri ni ukuvuga ngo ni nk'umwuzukuru wanjye njyewe ariko ndabona nko kuri uyu nguyu we ni umwuzukuru za wiwe shimi Imana kuko tugeze kuri ibi birori byiwe bateguje ibirori ngo bateguze ibirori byiwe bavuga kuko baza afite ubukwe nama numva uruhuha cyane ndavuga mwese isi udahari kandi muri kiriya gihugu batazabemerera umuntu ngo bapfe kumwemerera gusa kavuga ntese ibi bintu tuzabifata bite ariko ngo nibuke kuko tubana n'umuryango munini ukomeye cyane wa Munyakarama bana bivuze mbere bavuze ngo abanyakarama bagira Imana ndibibuka kuko tugirana indege tugira Imana tugira n'indege haba ngo n'imodoka turazigira izo nizo zatumye Imana yaduhaye umugisha muri ibyo bintu Imana ishimwe cyane ngo nibuke kuko ibyo bintu tuzaba turi kumwe twese murebe uriya muryango wose wayuhaguruka ino ndege yose ikama yuzura uwo ni Munyakarama gusa uhayuhagarara ahangaha twebwe duhagaze hano turi abantu bakeya gusa turabo mwasokuru sokuru n'umwe gutya ariko nanone Munyakarama n'uriya wese ndabashimiye mwese mwebwe abashyitse hano Abanyakarama mukaba mwashyitse hano mukaba mwaje kuri ubu bukwe Imana ibampere umugisha mwese ubundi rero reka nshime hejuru ya ndutse ariwe yantwane yararwaye cyane arwara tutari kumwe arwara nanje ndwaye ndi ku ngingo yo gupfa bambwira kuko nawe arwaye yenda gupfa ndababara cyane nawe ze mvuga ntese yo ntanga gupfa akaba ari untanga gupfa byogenda bite ngo ndware numva ndembye ndavuga ntidupfanye tukagenda nuko basi tukajyana nawe
kuko mukunda urukundo rwinshi cyane rwuzuye mu mutima wanjye namukunze kuva ari umwana kugeza na bugingo n'ubu ndamukunda mu muryango wacu nta wundi nakunda kumurutisha n'abandi ndabakunda Imana ishimwe cyane kuko tukiriho twembi Imana yaturokoreye ubugingo ikandokora nawe ikamurokora yo mani ihabwa icyubahiro cyane ndanyarutsa ndanyarutsa nari mfite byinshi byo kuvuga ariko simbivuga turabashimiye abaye iriye nimuhindukire dupange neza iyo mana rero turayishima kuko yadukoreye iyo mirimo ubu bukwe bwabaye bw'uyu munsi wa none nabwo bwagiye gushika ejo bundi muratubuza uburyo nimugume hano muturiye ubu bukwe bwagiye kuza ejo bundi buza nanone twarwaye uyu musaza yari yarwaye arenze cyane ari ku ngingo nanje kandi nanasubiye kurwara kazantekereza ngo se ubu bukwe buzabe nyine twembi tutaburimwo ariko Imana igira neza turasenga twumva kuko twaruhutse twese kandi twumva kuko na ntutsi nawe yavuye iriya muri Amerika yaje twese tuzabana naze numva ibyishimo kazanjuguma mu mutima wanje kazanumva ko mpaye mbindi umushyitsi nti none nje tuzababona ejo twaje duhaye tuvuga ngo se turasanga aribo ari babandi turabashimiye mwebwe mwese ababaye kuri ubu bukwe natwe tukaba twabubayemo dushimiye n'abasita mwatuzaniye umugeni Imana ibaheze umugisha turabashimiye cyane kandi niko bihora duhora duhana n'abageni si ubwa none gusa ubwa bahe bavuga rero ngo tugiye gutinda twari kuvuga byinshi twebwe mu muryango wacu wa Siribo utegeye twebwe mu muryango wacu wa Siribo n'abangaba nyine n'ababahagaze hano aba bana bakoze ubukwe none imbano yacu tubahaye natwe tubahaye inka igisigaye rero Imana ibaheze umugisha mu byo bazakora byose izabaheze kubyara no kunguka abandi bose tuzaza duserugara tubonana ntitutabonana nuko nguko tubonye ubukwe bwawe murakoze cyane nimusubire mu byicaro nimugende mwicare imana nanjye cyane cyane aba bacu nari nkase uyu nguyu pasiteri turi kumwe na ntusi badata barapfuye baranubaha birenze ntawogize ubukwe atandumiye pe guhera abana ba mukuru wiwe yashingiye yari yaranze ngo abana bose biwe azaza ashingira mupaka ngende yagiye iriya hanze ariko yapfuye ntitwari tuzi kuko azabaho tumubonye ndango namwe muriko murabona ko bahaye bamfata ukuboko bampagurutse ubu bukwe bwabayeho ngihaye ngenda bukeya nyuma turarwara na twembi ninjye warwaye mbere na warasubira ararwara tukaza turizwa no kuvuga ngo ubu bukwe utabayemo ntutsi natwe ndi tububemo none nshimiye Imana kwe twaraye twicaye na ntutsi n'uyu n'abagore bacu bugacya aho mbera guhera mbayeho sindatarama ngo nshyitse saa munani ariko iri joro twaryamye saa munani yeneye neza nshimiye Imana yamufashije agakira akaza mu bukwe ngasubira nkamubona ejo bahoze bambwira batese umuntu azafatwa ukuboko ngo agiye mu bukwe ntiworeka muze toyanye n'umuhungu wanjye ararahira bagasa aravuga ngo nupfa turaguhambiriye nuko uyu wacu nawe aramutabara yeme ntimwondeka mwokagira Imana mwe njyohaye nkambakamba ariko nanjye bahoze bambwira ariko meze none nshimiye Imana
kuko twabonanye nawe nkamubona mu maso shimi imana cyane ubwo namubonye niyo nzosigara mfa ariko nzoba mfuye naruhutse ku mutima wanjye shimiye n'aba bagabo babasita badushingiye dufite abakobwa babo benshi ndarangije ndabashimiye cyane mwareze neza natwe turera neza ndabashimiye cyane n'abanyakarama baje bose nabashimiye ndagira ngo none ntawasigaye baje bose ndabashimiye n'ukuri kuko twadufatikanya mu bibaye tituza dutana mu kintu iyo kibaye twese twadutabarana none Imana idufashe amen. Yego nimugende mwicare reka nshangazi asigare reka mbasabe mwa ninjewe wayoboye gahunda ko ndeba mu babyeyi nimugende mwicare ninjye ubibasabye mwese nimugende mwicare rwose ngwino hano iruhande rwanjye ngo arashaka ko musaza we na muramukazi we bamuhagarara iruhande reka mzubahirize hanyuma anyarutse. Haleluya! Haleluya! Amen. Bwana sifiwe. Ibi ni byishimo byinshi. Mbagazi ariwe Antoine uyu ni umugabo ukomeye. Imana imuhe umugisha na madamu ukuba meze n'ukubasa n'imitima yabo ni kwisa Imana ishimwe. Ayi haleluya. Oh haleluya. Aba ni abakunzi banje. Aba ni abakunzi banje rwose. None bazanye n'umwana witwa Nshuti. Nshuti yavuze ngo azakunda umuryango. Karibu mwana wanjye. Imana iguhe umugisha. Natwe tuzagukunda kandi uje mu bwoko bwiza mwamutunze n'umugore we uzugira ngo baravukana. Imana ishimwe. Muhaye umugisha na spare nawe n'umwana mwiza kubera bose uko bangana n'abana bashimisha mwababonye umuryango ukomeye wo mwasiribo ugira ubumwe. Imana ibahe umugisha. Waje mu bwoko bwiza mama we tukwifurije hungu nakobwa ndasubira mvuge kwa bamuyomba mubega bigorora. Imana ibahe umugisha. Havuye umugeni mwiza havuyeho nyankundwa uyu mubona uyu ni mama. Oh haleluya. Uyu nguyu uzushikiwiwe ukisanzura ukagira ngo baravukana n'umugabo we. Ndabashimiye mwabega bigororabe. Data yaravuze ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza. Haleluya! None ndabashimiye. Imana ibaho umugisha ndabaha impano. Arakoze cyane. Arakoze Shangazi. Imana imuhe umugisha tukiri muri uwo mujyo. Babega bigorora babyaye Antoine bakongera bakabyara mama reka mbasabe bahaguruke Isaac nabagendanye nawe kugira ngo aze gufata ijambo. Noneho ndabasaba ngo muhagarare kuri notapi ahari agacucu hanyuma murebe muri iriya kamera kuko nicyo cyifuzo. Abega bose nibaze. Mbere ya byose dushimiye Imana yuko tugejeje ku munsi wa none. Twarawutegereje turasenga turavuga ngo Imana izadufashe tuzahure twese turi bazima. Irindi jambo rya kabiri turashima
kubona tubonye Pasteur Antoine n'umugore we buriya mwabona Pasteur ni muramu wacu n'umuko wacu akaba muzara wacu rero tukadushimiye imana kurya barinze bakabagezana amahoro indi jambo rya gatatu dushimiye imana kurya arinze Pasteur Antoine yari yafuye zari zarangiye yarwaye indwara ikomeye umuryango wacu warutegera turababara ducika intege turavangwe se imana izatugarurira Pasteur Antoine tumone kandi tukadushimiye imana kuburyo imana yamurinze tukadusangiye ibirori na madamu we n'umuryango wose wa Nyakarama irindi jambo rya nyuma dushimiye imana ariko tubonye ibirori zananyuze espoir turagushimiye rwose espoir kuburyo utweretse ibirori byiza nk'ibi ngibi rero twadushaka gutanga impano ariko nyuma yaho namushiki wacu nawe aravuga espoir naze ntabwo avuga aratanga gusa aratanga impano gusa espoir naze rero tumuhereze impano nyuma yaho mushiki wacu nawe aratanga impano nta kibazo reka bahe espoir impano mu gihe bare batanga impano espoir hari mfura ya se n'abavandimwe be bambwiye ngo barashaka kuvuga reka nsabe Pasteur Innocent mujyambere n'abarumuna be bose munyarutse muze muhagara hano mufate ijambo umuntu uri buze gusoza ni umuyobozi w'umuryango wa Munyakarama hano i Nairobi abari hafi abandi basigaye ndasoma urutonde rw'impano murakoze cyane ni munyarutse hagira abafasha abana ni munyarutse rwose igihene n'amafaranga dore amasaha ageze kure Jean Paul ihute namuseveni mutambuke Hallelujah. Hallelujah. Turashima Imana Data twemereye kuba kubukwe umuvandimwe Espoir ndetse na Shuti Imana yabikoze nishimwe. Ndavuga mu izina ry'abavandimwe ndetse nongere mvuge kugiti canje umuryango wanje. Umuryango wanje turashima yuko umuvandimwe wacu Espoir akoze ubukwe yubatse turashima Imana twamuteguriye impano y'inka ayakiri amen icya kabiri mu izina ry'abavandimwe abavandimwe banje nije mukuru bantumye barambwira ngo bishimiye kuba ku birori bya Espoir na Shuti hakaba hari impano bateguye yo kumuha rero reka tumusabe bahaguruke kugira ngo tuyibagezeho tambuke imbere ijambo rya kabiri turashima Imana
kuko tubaye kubukwe bw'abavandimwe bacu ababyeyi muzehe akiri muzima espoir akaba akoze ubukwe atari imfubyi imana data yabikoze nihabwe icyubahiro amen icya kabiri bantumye barambwira ngo barashimira ababyeyi ku burere bwiza ndetse n'ubufura bwabo n'urukundo rwabo n'imirimo yabo bakomeje kubakorera turabasaba ngo bave hasi hari impano bateguye recognition y'ubufura bwanyu nubwo muri ababyeyi barambwira ngo barabakunda abifurisa ineza n'ifuhe imana data ibahe kurama icyongeyeho izabahe n'ijuru hari impano rero bateguye reka tubasabe tuyibahe hanyuma tube turashoje arakoze wa muyobozi w'umuryango wa Munyakarama nagira ngo anyegere muhe iyi mikoro naze ari hehe tawe ndeba murakoze nta majambo menshi tuvuga twatwaye umwanya muremure byarenze muraza kubyihanganira abantu hose twabanye reka dushimire umuryango wacu wa Munyakarama abakuru n'abatoya abana bacu ba papa ba mama abakazana abakwe abashamikiye bose kuri Munyakarama twabanye muri kino cicaro turabashimiye turavuze ngo Imana ibaheze umugisha kuba twafatikanyije twese mu birori by'umwana wacu dushimiye komite y'ubukwe yari yobowe n'umuvandimwe anko by'abagabo n'abandi bose bari bari kumwe Imana ibaheze umugisha igikorwa mwakoze turakizirikana nk'umuryango dushimiye itorero rya Zayoni Imana ibaheze umugisha dushimiye umuryango wo kwa data bukwe kwa gasita Imana ibaheze umugisha kubwo umwana mwiza mwaduhaye hariho nabandi yasanze banyirasenge banyirakuru benuko nuko turabashimiye namwe muryango abantu bose twabanye muri kino kibanza tutavuze ngo uyu nuyu dushimiye umubyeyi wacu na mama nyine bavanye iriya baciye mu bihe nyine bitari byoroshe ariko kuba Imana yarabarinze tukaba tubanye muri kino kibanza tukaba tubashimiye rero abantu bose tudatwaye umwanya muremure turabashimiye mwese rero reka tuze kubasaba nubundi twabanye muze kwihangana umwanya mutoya ubaho ndabizi neza abantu bari hariya mu gikoni baraza kubikora neza nubundi nimwe twabitegurije tuze kubisangira mureke kubisiga turabasabye rwose muze kubyihanganira kugira ngo tuze gufatikanya gusoza neza reka umwanya ni umwe MC komeza umuvandimwe nawe turagushimiye barakoze cyane reka dutange zino mpano twihuta abagore ba Munyakarama nimutambuke mutange impano yanyu yes abagenere ka mwongere mwigore mube abaduhamagara tugerageze kwihuta kugira ngo tetuze kurambira abagore ba Munyakarama hanyuma ababyara ba espoir namwe mube muri hano hafi yego babzara ba espoir mama espoir yatambuka kugira ngo amushikirize impano mama espoir niwe ababyeyi bari buyihe babzara ba espoir habuzukuru barudi yego
ngo kwigira nk'imbere ho bukeya kugira ngo habe na muzehe ari kuza nibyo byiza yegere mkecuru hari abashikiriza impano ifoto yihuse hanyuma abuzukuru ba Rudigi abahari ni mutambuke mufate impano hanyuma dusabe abuzukuru bakabemba cyangwa se bakabemba ni muzana impano yanyu abuzukuru bakabemba ushobora gutambuka n'impano yanyu abuzukuru bakabemba mutambuke nyaboneka hanyuma batubereye ikambere nizere yuko namwe kubera ko hano ndabona nasoje abuzukuru bakabemba urubyiruko rwa Siribo namwe mube mutambuka mwegerane twihuta sigari inyuma nyine nuko bazoza bafotora babonetse urubyiruko rwa Siribo nimutere intambwe mwihuta hanyuma turaza gukurikiza abakobwa ba Munyakarama negerane sinzi ndabona impano mwayisize Steve ahari natambuka impano abakobwa ba Munyakarama nimuzana impano musaba fotore gutyo abajamo nuko abakobwa ba Munyakarama nyaboneka ndabona mutari gutambuka twizere ko bayitanze ba basore bambariye umugeni ngaho nimuze rwarungano abasore n'inkumi nimutere intambwe mutanga impano tubanguka nyabona tubanguke uko twaza tubahamagara muri hafi ntimuze umuntu urangara ntarebe hariya ntaje mu ifoto yes hanyuma nanone namwe nimutanga impano yanyu barakoze cyane reka munyemerere nsabe umubyeyi Munyakarama nyemerera uje juru ndetse n'ababyeyi muri kumwe nk'ababiri hanyuma wegere gasita twemerere nanone nawe uje juru hanyuma umubyeyi Munyakarama kugeze ikambere yego protocol ndagira ngo muyobora abo babyeyi hanyuma bose baje kuri buffet imwe nanone ndasaba
kansaba bageni na cortege yabo nanone namwe ni muze nanone nabo bakoresha buffet yindi ikurikiyeho ndaza gusaba rero abandi bakicicaye dufite buffet zibiri uko biri kose tu biraza kutworohera twihuta ariko tube twicaye kugira ngo ntituze gukora umurongo muremure duhagaze protocole baragenda bahagurutsa abantu ko wenda bage bicaye kandi turagerageza bize kubanguka ntabwo biri burambirane cyane abadufasha kwarurira abantu nabo bagerageze kubikora mu buryo bwihuse kigikorwa tuze kugikora mu mwanya utarambiranye DJ turebere umurya winanga kugira ngo dukomeze dutaramane n'abavandimwe turi kumwe DJ Trevor inanga Hallelujah, oh. Yesu niwe mugabane wanje, muriwe naboneye byose. Yesu niwe mugabane wanje, muriwe naboneye byose. Ntabwo bafite n'ukuri jyewe ndashikamye kuko ndi kumwe na Yesu nageza n'ubwoba ntabwo bafite n'ukuri jyewe ndashikamye kuko ndi kumwe na Yesu nageza n'ubwoba abandi bihumbi bazakwitera iyawe abandi inzovu bazakwikubita imbere Fite, akindi nishingikirijeho ni
mubona ngenda ntabwo bamfite ntakindi nishingikirijeho ni Yesu niba mubona ngenda ntabwo bamfite ntakindi nishingikirijeho ni Yesu niba mubona seka nusuye ibyishimo Mongere Baji